bakunzi baradi temen nongeye kubasuhuza kandi mbahikaze mu biganiro byacu. Nitubashimiye Jean Paul mu kiganiro cyanyu gihe n'iki, akaba ari ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa kabiri umwaka w'ibihumbi 2021. Uyu munsi rero ntabwo ndi butware igihe kinini kuko mbafitiye umushyitsi w'imena. Turi kumwe na Dr. Philippe Basabose, uri buze kwifatanya natwe muri iki kiganiro mu isesengura, ariko cyane cyane turebera hamwe bimwe mu bimaze kugaragara ku mbuga nkoranyambaga, ku maradiyo atandukanye, ndetse no kuri za radiyo zitandukanye z'amahanga cyangwa se zo mu Rwanda. Aho nyuma yaho irya Mugwiza Yvonne Idamange yavugiye akarengane cyangwa se ibibabaje abanyarwanda, nawe arimo abacikacumu cyangwa se abavuga ko bahagarariye abacikacumu, bahagurutse bakaza kumutera amabuye ndetse bakashaka no kumugira ngo bamurege ibyaha. Bamwe mu bo turibuze kumva harimo uyu mudamu witwa Marie Imakire Ingabire Mukanya. Ariko reka mbanze mbazanire Mukanya gatoya, nakunda bazanira umushyitsi wanyu maze dutangire ikiganiro cyacu. Njye namushinje ibyaha bibiri, n'ubu ndacyari mushinje kandi nzakomeza kubimushinje, ni igisambo ni n'umugome. Niyumva namubeshye azandege tuzaburana, ariko akunda inda ye cyane we, kuko biteye isoni n'ubwoba. Sinari nzi ko umuntu w'umugore ashobora kubyuka mu gitondo n'inkota ntabwo ziravuga kuri iyi. Gusa ndasaba ko nta muntu wongera kumwita umusazi, kuko si umusazi ni muzima. Ndasaba ko nta muntu wongera kumwitira ibihaha mu kanari afite. Wa musazi uko yananiwe no kwiga, we yaranabishoboye yagera no kuri masters. Gusa iryo waha mukarije rite ni muzima, yifitiye ubugome gusa karemana hari cyangwa afite cyane mutesi mwiza. Urumva gusubye no gushika kuri masters. Aha uyu mudamu yarimo avuga yuko
Ivone irya mugwiza idemanje riho muharabika cyangwa suko yamwise kose nimwege mu mwibere abajije saho ngaho gusa tribuze kugaruka na imaze kubabwira mukanya ko turi kumwe n'umushyitsi wimena ariko reka mbanze numve ko mikro ye itunganye hanyuma uyu Marie Immaculée turaza kumugarukaho mukanya reka nguhe ikaze mu biganiro byacu by'umwihariko muri ikiganiro kigiye n'iki kuri uyu mugoroba Dr. Basabose Philippe niba unyumva ndagusuhuje kandi ngushimiye ko waje kwifatanya natwe ikaze muri ikiganiro urawe Jean Paul ndakumva neza nawe uranyumva nanjye ndakumva ugize neza hari hashize akanya gatoya maze gukora introduction mu gihe nari nkigerageza kugushaka kuri telefone nabwiye abadukurikiye ko uyu munsi turi buze kuba turi kumwe nawe muri iki kiganiro ndetse nanabasezeranyije ko ntari butware igihe kinini kugira ngo igihe gitoya dufite ugikoreshe cyangwa se tugikoreshe kugira ngo turebere hamwe ibi bintu bimaze iminsi ku mbuga nkoranyambaga ntabwo ari bishya ariko nyuma yaho uyu mudamu irya mugwiza Ivone idamange avugiye akababaro afite intimba afite ndetse atari iye wenyine ni yabenshi cyane turaza kubigarukaho yatewe amabuye n'abantu batandukanye ariko abenshi n'abantu bagiye bavuga mu izina ry'abacikacumu bavuga ko bariho barwanya ibyo avuga uwo twumvaga mu kanya n'ubwo itumvikanaga neza n'uwitwa Marie Ingabire Immaculée wa Transparency International wariko yaje nyuma yaramaze iyi kumvikana avuga ko adashaka kumenyana nawe atamukeneye kumwumva nimero ye ntabwo yitanze atayishaka ko atazigera amuhamagara ariko birumvikana ko ari obsede cyangwa se ari obsessed amaze kujya muri media inshuro zirenga imwe yikoma uriya mudamu ndetse amurega ibyaha asa n'uhamagarira inzego z'umutekano kumufunga aho yamureze ibyaha byo kuba ngo arahamagara abantu kwiyahura kubera ko ngo yabwiye abantu ngo bajye hanze batafite ngo dupfukamunwa cyangwa ngo munako ngo muri covid ntabwo dupfukamunwa ati ni uguhamagara abantu kwiyahura ati code penale irabihanira ibyo niyo reference yakoraga ariko siwe gusa uwitwa Bizimana ahise akora itangazo ry'ikitaraganya avuga yuko ngo abantu bakomeje gupfobya genocide kubera amagambo nk'aya idamange yavuze idamange yo ntabwo ndi bumugarukeho ku magambo yavuze amaze igihe kinini yumvikana ari Dr. Basabose Philippe nawe umaze kumvikana kenshi uvuga ibibazo bitandukanye ariko by'umwihariko ibibazo by'abacitse ku icumu ndetse hari na rimwe byumvikana ko imvugo yawe ndetse nta nubwo ari na rimwe gusa akenshi ibitandukanye niyo Bizimana bavuga akenshi bikaba byakwitwa gupfobya nawe bikaba byakwita ko wapfobya kubera umurongo wa FPR cyangwa se umurongo wa Leta y'u Rwanda ivuga ku gupfobya mutawumvikanaho rimwe nkurikije ibyo maze kumva ntabwo rero byumvikanye muri iki cyumweru ari abo babiri gusa noneho hatangiye izindi kampanye aho abantu bagiye bavuga ko ari abacikacumu bari mu bworekana irengagize cyakora ibuka CNRG izo zaravuze kandi byo bavuze ntitubitandukanya leta ariko hari abandi batangiye guhagurutswa kuvuga no kwamagana idamange Ivone irya mugwiza harimo ngo abari za Muhima abacikacumu ba Muhima n'abandi ndetse n'abantu ku giti cyabo wonsorejeho n'umugabo we wo bavuga ko ari umugabo ariko nongereho analyse ya Matabaro wavuze ati kuki zi konte z'uyu mugabo we zose iyo uzi verify usanga zarafunguwe mu kwezi kwa kabiri yari za Twitter n'iza Facebook kuki zije ubu ngubu umudamu wari umudamu we avuze Dr. Basabose Philippe rero nari maze guha ikaze ndagira ngo nguhe umwanya nawe umubwire cyangwa ubwire abadukurikiye muri ikiganiro wowe ibi bintu ni imvugo itari nshyashya cyane ndetse ni ibi kaga ishobora gukururira irya mugwiza idamange cyangwa se Ivone
kubera ko bisa naho abo twumvise bose basa na bamurega gupfobya cyaha gikomeye mu Rwanda ndetse banahamagarira mu butegetsi kugira ibyemezo babifataho. Wowe rero ndabizi ko nawe uri umwe mu bacitse ku icumu kandi ukaba warumvise ibyo ijya mugwiza yavuze, ndagira ngo numve cyangwa subwire abadukurikiye igitekerezo cyawe cyangwa ubutumwa uhana abandi bakumva bose. Dr. Philippe Basabose. Urakoze Jean Paul. Iki kibazo ubwa mbere kibaye kimaze igihe uriya mudamu Yvonne Rugamange ijya mugwiza asi wa mbere kibayeho wabikomujeho natwe twese cyatubayeho hari n'abandi. Icyo umuntu yagikuramo ni iki? Ni uko hamaze kuza umuco ukoresha jenoside nk'intwaro yo guhutaza no gutoteza. Si ukuvuga ko ibyaha byo guhakana no gupfobya jenoside bitabaho, bitariho, biranakomeye. Ni ibyaha bikomeye bitagomba kwihanganirwa. Ariko ikibazo aho kiri ni iki? Naha mu Rwanda bimaze kugirwa igikoresho cyo guhutaza abantu, ariko iyo bigeze kubarokotseho biba agahoma munsi. Wavuze amagambo ya Bizimana yageze avuga ko idamange ubugome aburusha interahamwe. Ibi ntabwo bikorwa n'abantu baciriritse. N'iyo bikozwe n'abaturage Rwanda rusanzwe baba bikiriza yatewe n'abakuru. Hari abantu bari mu nzego zitandukanye bagize ubumenyi ku cyaha cya jenoside n'akababaro ka jenoside yakorewe Abatutsi akarima kabo. Kandi wareba ugasanga bamwe muri abo ako kababaro batewe na jenoside ari babandi cyangwa rero muri babandi babara iryo bataraye. Ibyo bintu birakabije, bigira ingaruka zikomeye ku batotezwa, bitesha agaciro jenoside yakorewe Abatutsi. Niba umurescape asigaye yitwa ko ari umugome kurusha interahamwe kubera avuze ibyo abona bidakwiye. Sinzi amateka ya jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda bariho bandika, ahubwo nababwire nti murafashe ubwoba. Ese ko no mu 1994 byatangiye baduha amashusho y'abagome barenze abandi bagome, abita bamwe mu barescape abagome barusha ubugome interahamwe. Sinzi niba icyakurikiyeho barakibonye, uretse kugisoma mu buhamya bw'abakibonye, kukireba ku mateleviziyo, mu mafilimi cyangwa se mu biranga jenoside yakorewe Abatutsi aho biri kuri za site na za lieu de memoire. Muri iki kiganiro umbabarire umpakanya tuganire ku bintu bagenda barega abantu mpereye ku cyaha cyo guhakana jenoside. Wongere ijwi ama message turiho tubona gusa aratubwira ngo ijwi rye twifuza ko ryajya hejuru gato niba ari uburyo waryongera. Ngenda kumva ariko ubwo hari abantu bafite akabazo cyangwa se bishoboka ko ijwi ryawe ngo ryaba riri hasi. Ubu muranyumva neza noneho? Njyewe ndakumva n'ubundi ariko hari igihe abantu bamwe batwandikiraga bavuga ko yenda nibaza ko byakemutse, ubwo niba twandikira ndongera nkubwire. Sawa. Icyo navugaga ni uko icyaha cyo guhakana jenoside ni icyaha kiri muri kamere ya jenoside ubwayo. Uyitegura, uyikora ndetse n'umufatanyacyaha wabo bakora ibishoboka byose ngo ntihazasigare n'uwo kubara inkuru. Bakora ibishoboka byose ngo ntihazasigare n'ikimenyetso cy'uko abo bantu babayeho, ibiranga ubuzima bwabo
n'iyishwa ryabo byose barabihanagura mu rwego rwo kugira ngo n'uzarokoka azazime bakora ibishoboka byose ngo uzarokoka azapfe nabi ntacyo yimariye ntacyo asize bakora uko bashoboye kose kandi ngo icyo cyaha bagikoresha abantu benshi bashoboka bityo bose basangira icyaha ntihazagire uva mu wundi ibi ni bimwe mu by'ingenzi biranga icyaha cya jenoside si byose urebye jenoside yakorewe abatutsi ibi byose urabibona iyo jenoside irangiye ntibava ku izina bakora uko bashoboye ngo bahanagure ibimenyetso batashoboye guhanagura birimo n'abarokotse bakomeza urwango ku barokotse n'ibibaranga byose cyangwa ibiranga ibyababayeho bakomeza ingengabitekerezo yo gutoteza abo bashatse kwica bikabananira muri kontekst ya jenoside y'abayahudi nibyo nyuma ya jenoside bise neonazism ishobora kugira forme nyinshi zirimo icyo bita antisemitism ibi byose nibwo muri kontekst ya jenoside yakorewe abatutsi bidafite amazina yihariye biriho mu Rwanda twagiye tubona kenshi imibare itangwa na polisi cyangwa se n'imiryango ihagarariye abarokotse ivuga imibare y'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi bagiye bicwa umwaka ku wundi cyane cyane mu gihe cyo kwibuka n'ubu ngubu murabizi haracyasohorwa amatangazo iyo icyo gihe kigeze yo kubwira abantu ko bagomba kwirinda ibikorwa nk'ibyo abari muri iyi kategori murabazi ibyo bakoze birazwi aho bari harazwi ibyo bakora nabyo birazwi abitwa ba ninja nta nkiko nigeze numva baregwamo ngo nibura icyaha kibahame nyuma bagira bere bibe bikozwe n'ubucamanza abo ni bo mu mvugo ya Bizimana idamange arusha ubugome iyo jenoside yamaze kwemerwa biba bigoye kubona aho uhera uyihakana haza ubundi buryo butayihakana ku buryo butaziguye ariko nabwo buganisha ku kuyihakana igasigara ari intambara ari ubwicanyi bwakozwe n'impande nyinshi cyangwa bwakorewe abantu benshi badahuje icyo abayikorewe basangiye cyaba ubwoko cyaba idini cyaba ibitekerezo n'ibindi iki gikorwa cyo guhindura amateka nicyo bita revisionism kenshi binagora kugitandukanya na negationism kuko abantu bihishe inyuma ya context ya genocide comme phénomène ubwo ya genocide comme phénomène bakayishyira mu bindi bijyanye nayo niyo context yayo umuntu yakwita there's a peace phenomenon this phenomenon même ngo byose bigendere hamwe byitwe match nire uko bijya bivugwa cyangwa se byitwe double genocide muri kontekst ya jenoside yakorewe abatutsi murazi ko ibi biriho cyane cyane kubera urusobe rw'ibintu byinshi byaranze jenoside ari nabyo bamwe baheraho bakandika inyandiko zirahari murazizi bati ça ne se pas passé comme ça à Kigali nibo birirwa bandika ibitabo nka Roger Dussin bavuga ko mu gihugu hose jenoside yagize ubukana kubera abo bita abatekinisiye ba FPR Jean Paul n'abatwumva bose hari amaperefegitura menshi mu Rwanda jenoside yabayemo bataracirgera icyitwa inkotanyi yatangiye mu cyumweru jenoside yatangiye ababyandika barazwi nta birego leta y'u Rwanda iratanga ngo babibazwe niyo hari aho bagize ibiganiro ku maradiyo cyangwa ahandi ntabwo bohereza bajya kubavuguruza ahubwo basunika abaresikape ngo bagende
babe aribo bajya kubisobanura nkaho aho ibyo baregwa byose aho bariska paribo bari bahari ariko kubera idamange yavuze ibyabona tutoto kubel ubu niwe bashoboye niwe bahagurukiye gutanga icyaha genocide kandi kijyana n'icyo bita gupfobya cyangwa se gutesha agaciro ari nacyo mu gifaransa bita banalisation utesha agaciro genocide ayikoresha afite izindi nyungu agamije zaba za politiki zaba zishingiye ku mutungo cyangwa izindi nyungu izo arizo zose ashobora gukoresha ubucamanza akabera uwakoze genocide cyangwa akayigereka kutayikoze ashobora gushyiraho ibikorwa cyangwa ingamba zerekeye imibanire y'abantu muri societe zigakora ibikorwa bigabanya uburemere bwa genocide buri munyarwanda arebye ibiba muri za gahunda z'umwe n'ubwiyunge akareba ibikorerwamo byose hari byinshi yakwibaza mujye muri za gahunda zo kubanya abishe n'abo biciye mujye mu bikorwa byose bijyanye no kwibuka murebe uko bikorwa mwibaze niba nta bitesha agaciro genocide birimo ibi byose bifite amabwiriza bikurikiza ayo mabwiriza ntabwo atangwa n'umuntu wo mu rwego rusanzwe kurwaye idamange upfobya genocide ashobora guhera ku mateka ya genocide akayandika cyangwa akayavuga ahitamo amubereye ayandi akayareka ibi byose umunyarwanda bitekerejeho arebe icyo umurescapé wo ku rwego rusanzwe nka madamu idamange agira mu ruhare ibi byose abariho bahamya ibyaha uriya mudamu barabizi ariko barabirenza amaso kuko inyungu zabo ziri ahandi kuko yenda bafite uwo bashaka kuneza ikibazo njyewe ndakibona ahangaha abantu bamenyerejwe kubabara bucece ariko biriho biragenda bibananira barareba ibiba bakareba ibyabaye guceceka bikabagora kandi kubera ibyo babona kubera ibyo babonye bikomeye biranabagora kubona ururimi rworoshye bakoresha nta murescapé warokotse genocide yakorewe abatutsi bishobora korohera kubona ururimi rusize amavuta rwo kubona rwo kuvuga ibibazo bye umuntu wamenye ubwenge yumva ko kiyago yishe abana b'abakobwa babiri barokotse genocide ngo atware inzu yabo muragira ngo avuga ubona abitwa ba kigurube bategurirwa tapiruje bagapoza mu mafoto nabo mu bushorishori bw'ingoma muragira ngo avuga ati ese uwabonye urwo rwa bukamba yapfuye akabona urwo rwigara yapfuye akabona ibyakorewe abo yasize muragira ngo avuga ati umwaka ushize uwabonye urwo Kizito yapfuye muragira ngo akureho ururimi rwiza rwo kuvuga ejo bundi uwabonye umupfakazi wa mirimo n'imfubyi ze babasenyera igihe atarashira n'icyumweru babasenyeye bagataburura umurambo we ngo bitasenywe biterwa imirwi uwo muntu muragira ngo avuga ese urebe iruhande rwe
akabona inshuti akabona umuturanyi yaburi wirengero atazaho yarengeye muragira ngo avuga ati ese umureskate ubona bataburura amagufa igitwe inyamirambo akabona bafashe abantu barimo n'abareskate bakajugunya muri gereza ngo ntiberekanye ahatawe abazize jenoside muragira ngo avuga ati ese Jean Paul n'abatwumva ejo mu gitondo uzabyukira kuri YouTube abaza aho inosava hati wa mwana ujya yivuga yiyita imfubyi irera izindi ejo uzabaza aho ari azavuga neza bahati ari bahatari uridamange ngo yarenze umurongo ngo yabatonetse ngo yahakanye jenoside ngo yapfobere jenoside ngo najyanwe mu butabera ngo yatutse ngo la première dame n'abana be umuntu uvuga ibyo bintu yabaye transparent akavuga ati yemi yavuze first family kandi itavugwa icyaha kikabica bikamenyekana idamange ko numvise avuga ibyemezo bijyanye no kuguma mu rugo bigwa ku bantu batategujwe ibyo bintu ntibivuga wenyine atavuze niba avuze ko atafashije uko byari bikwiye nk'umureskate tuvuge ko ari ingayida ese icyo nticyaha gihagurutsa u Rwanda n'imizi n'imiganda ngo umuntu nabambwe nabambwe ese ko nirwa numva bavuga transparency na accountability aho kumutera amacumu bakwerekanye bibare ko nibwira kwihari ayo mafaranga ajya mu kigega cyo gufasha abarokotse avahe akoreshwa niba rigomba kubihari uko yajangana arazwi babifite mu bitabo byabo niba se yaravuye kuri konte ya kanaka ku giti cye cyangwa se kuri konte ya cyama simbizi hakaba hari abafite ingingi nira niba bereka iyo mibare yenda bashobora kuvuga bati mwe mushinzwe gute kutubaza imibare naho nyine bitire naho ibibazo byose bituruka ngo yavuzwe ko jenoside ikoreshwa nk'iturufu none batireka tumutwerere ibyaha byo guhakana jenoside no kuyipfobya aceceke none se ubwo nibyo nibwo buryo bwo kurwanya uvuga ko jenoside ikoreshwa ni gute urwanya ikintu kandi ukora icyo uvuga kurwanya ukaba ari bwo buryo ukoresha ngo yavuze ikibazo cy'amagufa yanitswe koko turetse kubeshya no kubeshyana iki cyemezo cyo kubika amagufa uko abitse gifatwa nta mpaka zabaye mwibaza niba bikwiye cyangwa bidakwiye njyewe ndabizi ko izo mpaka zabaye niba se icyo gihe zarabaye kuki ubyibaza ubu ngubu niba ariho mu bwenge bwe abitekererejeho abiboneye kuki agomba kubizira ese ko ari ikintu ubundi mu muco wa kinyarwanda kitigeze kibaho na rimwe ndabyemera umuco si urutare ni ikintu gihinduka bitewe n'igihe n'ibibazo ariko rero si ukuvuga ko uwibajije ikibazo abaye ruharwa abaye uhakana jenoside yakorewe abatutsi abandi bashaka gucecekesha uvuze baravuga ngo ibyo muvuga ahandi ntibihaba ese aho handi ni hehe babavuga aho handi amahame yo kwimakaza uburenganzira bw'ikiremwamuntu harimo le droit d'expression niho bibarinda gusubira aho bavuye
dufashe urugero nko kuri genocide yakorewe abayahudi dore ko ari nayo yatanzwe cyane cyane le cadre intellectuel yo kwiga ku cyaha cya genocide bagende barebe la gauche sioniste muri Israel politiki yayo intambara zayo bazasanga ari abantu bahora bahangaje babwira ubutegetsi bati nibuka aho twavuye wa mugani wa Kizito twagiriwe urwango twibiba urwango aha niho usanga abanditsi bazwi ku rwego mpuzamahanga Bizimana ashobora kubazi Nkuranga ashobora kubazi aho ishakiye ashobora kubazi cyangwa se baza abandi nk'aba ariko birengagiza bagatoteza umubyeyi wavuze ibibazo abona David Grossman Amos Oz aba bantu bahora bibutsa Isirayeli ko abapalestiniye bafite uburenganzira bwo kugira igihugu no kubaho mu mahoro ko amahoro ahamye ya Isirayeli ari cyo ashingiyeho ntabwo bibagira antisemite ntabwo bibagira abantu bahakana genocide yakorewe abayahudi ntabwo bibafungisha abarescape n'abanyarwanda bafite uburenganzira nk'abandi bene gihugu nk'abandi n'ibindi biremwa muntu ariko nagira ngo mbwire abarescape ku bw'umwihariko bacira bagenzi babo urwa Pilato babwiye nimusigeho kandi ntibireba abarescape gusa nabandi mbabwiye nimusigeho mwacishije make izo ntambara muvuga mwiteguye kurwana n'abarescape mwaziretse ko ntazo babashojeho igamange arabarwanya ati aravuga nk'umunyarwandakazi ureba ibibi bahati arabarwanya ati kwareba isi akareba parukuru ze z'ubuzima agasiga ejo bundi byumvuhore yavuga ati Rwanda Rwanda sigaho inkuba zigakubita ngo umuntu yarwanije igihugu umuntu yahakanye genocide ntabwo aba bantu batariye ese baratana bavahe bajyahe niba hari urwanya ikibi sinibwe rwanya muri abantu ntabwo muri ikibi esaho iryo cecekesha abantu ntibiza kuvugisha benshi byinshi ejo bundi tuzaba twibuka Kizito ntidushaka andi mahano nk'ayadutwaye Kizito genocide ni akaga k'abanyarwanda ariko ku by'umwihariko ni akaga k'abayikorewe niyikoresha mubatoteza cyangwa mutoteza uwo ari we wese ibyo bintu ni amahano ibyo bintu niko gupfobya genocide yakorewe abatutsi nk'uko natangiye mbivuga ubwa mbere bibaye tumaze hafi imyaka igera kuri ibiri duterwa amacumu dumucumurizwa abantu batari rubanda rusanzwe bari mu buyobozi batwita abapfobya genocide yakorewe abatutsi batwita n'andi mazina ndakeneye kurondora baduhora iki ngo turasaba ko uburenganzira bw'abarescape bwubahirizwa ntibahore batotezwa ntibahore bateshwa agaciro ababyeyi babo abantu ntibirirwa batuka bavuga ko mu Rwanda babayemo mbere ya 94 ko babaye ibi n'ibi ko babaye ibi n'ibi kuba abantu barabaye mu Rwanda abandi bakaba ahandi kuba mu Rwanda ntabwo ari icyaha
ababaye ahandi nabo si ubutwari amateka agira aho aha buri muntu wese kuba ibyo ngibyo ntibishobora kuba impamvu na rimwe yo kudukorera amahano turi gukorerwa ariko mwacishije make mwatanze amahoro ko twayabuze igihe kirekire ko tuzi akababaro kabyo mwatanze amahoro Jean Paul ndumva naba mpini aho ngaho niba hari ibyo wifuza ko tuganiraho ku byo navuze cyangwa ku bindi twabigarukaho urakoze cyane Dr. Philippe Basabose reka mpere kuri icyo cy'amahoro yenda sinagira ngo nicyo ndi bukubaze ariko amahoro iyo yaba ari abayatanga cyangwa ari abayafite baba barayatanze kera sinzi ko kutayatanga yenda ari uko aho baduhishe umuntu koko nk'uko mugani w'ikinyarwanda uvuga atanga icyo afite ndagira ngo ngaruke ku bantu batwandikiye ubutumwa aha ngaha muri studio bavuga kuri madame nako idamange urya mugwiza Yvonne bavuga bati muyu mudamu hari umugambi barimo kumucurira byarabatunguye ibyo yakoze ntabwo bari babyiteguye bituma babura uko babyifatamo batariko amakuru dufite nuko ngo ndavuga batwandikiye bati mu mutabarize byihutirwa mubwire nabandi ko ntiyirare kuko ngo bashaka no kugira ngo bamufunge bagafata abana bakamwambura bakabajyanira uriya mugabo ngo bakamumuha nubwo urukiko rwari rwarategetse ko uwo mwana nako abana arabazagumana n'umugore ngo iyo ni torture bashaka kumukorera muri iyi minsi yavuba ati mubivuge hakiri kare mutabaze bimenyekane ko ibyo ari migambi mibisha muri izo strategy barimo gutegura ngo icyo nicyo kihutirwa ngo barimo gushaka gukora ndagira ariko ngo mbere yuko ngusubiza ijambo Dr. Basabose hari byinshi iyi analyse ukoze nizera ko reka nizere ko nako ahari abantu benshi bashobora kuzayumva ariko noneho ngaruke kuri ibi bintu bya CNRG ibuka ndetse nabandi hari uyu mudamu yavuze umbabarire gatoya nubwo giye bavuze kwitumvikana neza yavuze ko imari ubwo madamu mvuga ni mari Ingabire wa Transparency International reka wumva amagambo yavuze ubwo bamubazaga kuri kumushoferi we noneho uherutse gupfa noneho akaza kuvuga yuko ngo nta muntu ubundi we ntiyemera ko abantu bagira bakwicwa bakubera imirimo bakora unyihanganire gatoya noneho iyo nkuru nyigereho ariko noneho impamvu mbivuze nuko uyu mudamu bimwe avuga arenda asa nawe nk'uwatumwe kuko abizi neza ko mu Rwanda bishoboka ko ushobora gupfa uzira umurimo wawe mbabarire gato umushoferi wa Ingabire Marie Immaculée buriya impamvu yishwe wasanga ari bya bindi by'uko ajya yamagana akarengane akaba wenda hari yabaye igitambo hari numvaga wenda yuko ari nka bimwe byo muri Musanze byashatse kwica meya bagasanga si buri mu modoka ari umushoferi oya ntabwo ariko bimeze ushatse no kwica umuntu akazi akora usibye ko njyewe ndanabona impamvu akazi dukora kakwicisha umuntu ndagira ngo ngarukire aho ngaho gusa njyewe ntanabona impamvu akazi dukora kakwicisha umuntu Dr. Basabose mu biri 2013 nizere ko ari 2013 cyangwa 2013 muri Transparency International umuntu wari uyikuriye ku Gisenyi witwaga Gustave Makonene yarishwe abafata abantu bageze babarekura bavuga ko ngo nta bimenyetso bafite yuko ngo bishe umuntu
mu Rwanda ntabwo nigeze menya ko bita ku bimenyetso na rimwe uretse ka nka ziriya z'ubwabo bafite impamvu badashaka kugira ngo ba expose ubutabera na kwicyo bita ubucamanza niko mbyita kuruta ko ari ubutabera. Iyo wumvise umuntu nk'uyu, iyi Ngabire yahoze ari we mukuru wa Transparency mu Rwanda, uyu mvuga makonene yari wa Transparency ariko ku Gisenyi Rubavu, akavuga amagambo nk'aya yuko nta muntu ushobora kuzira akazi akora abizi neza ko muri departement akuriye n'uyu munsi ubutabera bwa makoni nibutaraboneka, ushobora kumbwira ute ko bariya abantu baibuka ba senerje bo bashobora kuvuga ibyo batekereza ko nabiriya bavuga, nubwo yenda tubasaba ibyo badafite ariko ko baba bavuga nabibyo bemera koko uyu mudamu amurega gupfobya cyangwa se ari ubwoba? Uyu mugore benshi bavuga ko ntabwo bagira ariko yagaragaye ko ari icyoba, kuko ntabwo ambwira ngo yibagiwe ibya makoneni, ni we ari bose wiriya Transparency. Ariko yageze aravuga ati n'umudamu wa perezida ati first lady yamwibasiye, erega sinzi ko mwabyumvise, yamubwiye iki? Umudamu wa perezida yamubwiye ati nibagaragaza ubumuntu n'ububyeyi bakora igikwiriye. Uko niko kwibasira iki gitutsi gikomeye kuri Jeannette Nyakubahwa, Jeannette Kagame. Dr. Basabose, ndibaza ko aya magambo nawe ntabwo wavutse ejo bundi bya makoneni urabizi cyane, ndagira ngo nawe ubyumvise ibyo kuvuga ngo nta muntu wepfa azira umwuga we, ntabwo ari jyewe gusa, ntabwo ari propagande, Human Rights, Amnesty International bose bavuga ko yazize kubera gukurikirana ibya ruswa hariya ku Gisenyi. Dr. Basabose, hari ikintu umva wavuga kuri ibi bintu? Icyo navuga kuri ibyo bintu nubwo ari iyo kayo wa musoferi wa Maringa biri makire ntabizeho byinshi, ya makonene narabisomye mu binyamakuru hirya no hino n'izo manza hari byo nakurikiye. Ariko kuvuga ngo nta uzira umwuga we, yenda nta wagombye kuzira umwuga we. None se ntibatubwiye ko Kizito n'ubu ngubu nibyo bavuga ko Kizito yatandukiriye ko yari imbyo atagombye kuririmba, nubwo ofisiyele mabwira ko yiyahuye, ariko Kizito icyo yazize bishingiye ku mwuga we, si we wenyine, hari n'abandi. None se iyo umucuruzi bigeze gutya ukabona yishwe, bwacyo ukabona ibyo byose birafashwe biragurishijwe cyangwa birasenywe, kuzira umwuga we birenze ibyo ni ibihe? Sindizi buri muntu agira ikimuvugisha, uwo mudamu nawe ubwo afite igituma ari kuvuga ibyo ari kuvuga, gusa hari aho bigera bikarenga umuntu ukibaza utese n'ufite ubwoba ni ngombwa ko agera aho ngaho agera, umuntu wicara uzi ubwenge, wize, ufite urwego ahagarariye muri leta, agatinyuka akavuga ngo umudamu wavuze ko iki n'iki kiniki kidakwiye ni umugome kurusha abajenoside. Ibyo bintu agategeka ndavuga nti ese koko aba bantu ni ubwoba, ni inyungu? Ese izo nyungu nta bundi buryo bazirwanira? Hari umwe muri abo ngabo, sindi bumuvuge izina kubera ko ibyo ngiye kuvuga ntabwo yabimbwiriye mu ruhame, hari mu cya kabiri cy'uruhame, ibyo bita summit break. Icyo gihe yaravuze ati mujye mubwira abarescape bita jenoside yakorewe abatutsi bavuga ko ari inzira y'umusaraba, mubabwire ko abo bantu bapfobya jenoside. Ndabaza nti se ko uri mukuru ko wize uzi ubwenge koko, umurescapo uvuze ngo jenoside inzira y'umusaraba nanyuzemo, abapfobya jenoside
ese nuko atabaza izina rya genocide yakorewe abatutsi nuko ntacyo yanshubije ariko umwaka ushize nakurikiye ijambo Perezida Kagame yavuze mu kwibuka genocide yakorewe abatutsi nka perezida nashatsemo ijambo genocide sinaribona yewe nta na victime numvisemo amahano numva ibyangijwe iyo mba nkiri kuri urwo rubuga n'uwo mugenzi wanjye nari kumubaza ntese waba warabwiye nyakubahwa ibyo yakoze yapfobeje genocide nk'izimbye rero ibintu bari gukora bakore kubwira uriya mudamu barabizi ibyo ari byo ariko bafite izindi nyungu zituma bamugerekaho ibyaha bazi ko atakoze bazi ko adashobora no gukora umurescapé warokotse genocide yahakana genocide yerekanye ko uhakana genocide ni umuntu wifuza ko n'abasigaye bashira ubwo se wakwifuza ko utabaho urakoze cyane kuko nk'uko na analyse cyangwa se assessment wakoze ugitangira turamutse dushatse kugira ngo irisobanure ubwayo ntabwo nkeneye kongera kugira ngo bisubiremo ibyiza abantu babyiyumvira ariko mu byo nk'ibi wavugaga aribuka nanjye nakubazaga byayibuka na CNRG ndibuka kera mbabarire ntabwo ubu nk'uko nabivugaga ibisi ubwa mbere bibaye ndetse si n'ubwa nyuma bimaze kuba akamenyero ni kera cyane rwose njya kunumva bavuga ku ndege Yohana indege ya Habyarimana kuri BBC imvo n'imvano ndibuka ko Masozera Etienne ariwe watanze ari mu batanze ikiganiro aho bavugaga kuri ndege ugasanga abari hanze y'igihugu cyangwa se nako si hanze y'igihugu rekane kubyita gutyo abari mu gihugu imbere bajya kuri defense ya FPR bavuga bati ibyo bintu ni ugupfobya genocide bavuze ko indege yahanutse wahanuye indege ko ari ugupfobya genocide ndibuka ko Masozera wavuze niba mbyibuka neza n'ikiganiro kimva n'imvano cya kera avuga ati ndiyena nda paraphrasing ndakora ni ugu paraphrasing ntabwo navuga amagambo nkuko yavuze ariko yaravuze ati sinumva ntabwo numva icyatuma niba hari ikibazo cy'uwahanuye indege kikaba kitazwi cyangwa uwayihanuye atazwi iyo ni fact yari ikwiriye kumenyekana ntawe ukwiye kurwanya ko icyo kintu cyamenyekana ntabwo dukwiriye kubiba dismissive cyangwa se ngo tubiryamaganire kure kuko niba koko wahanuye indege ifitanye isano n'amahano na genocide nanjye ne kuvuga ngenda amahano nubwo ni amahano ikaba ifitanye isano na genocide ni iki gituma utakwemera ukavuga uti okay yenda wahanuye indege afite uruhare rwe wakoze genocide afite uruhare rwe kuki uyi urwanya amakuru yagombye gukenerwa yenda hatabona kuri genocide gusa ariko niki cyatuma indege kuyivugaho byaba ari ikibazo icyo rero cyari kimwe icyo gihe ni nk'ababigereranya no muri iki gihe aho wumva iyo umuntu avuze ati farije ntikora neza induru zikavuga CNRG igahaguruka ibuki igahaguruka transparency igahaguruka abantu ku giti cyabo bagahaguruka batuko no gupfobya genocide ntabwo ari ibyo gusa bakavuga bati umucika cumu ntiyitaho ndetse aricwa CNRG igahaguruka ibuki igahaguruka n'abandi bagahaguruka bati uko ni ugupfobya bakavuga ati amagufa ntiyagombye kuba treta uko bayatreta kuriya reka twumvikane Dr. Philippe Basabose ushobora kuvuga uti
amagufa kuyashyira mu kabati abantu bakaza bikaba evidence yuko habaye ubwicanyi abandi bahitamo kubandika kwibuye bakandika amazina y'abapfuye ndetse bigatwara umwanya mutoya kuruta yenda uko bashyiramo amagufa n'uduhanga mu birahuri ariko iyo ni imyumvire y'umwe contre imyumvire y'undi ariko niki gishobora gutuma umuntu avuze ati ntibyari bikwiriye kuri yenda kubera ko umuntu atabishyigikiye CNRG igahaguruka ibuki igahaguruka abo bandi ba transparency bagahaguruka n'abandi ku giti cya bakavuga bati kuriya no gupfobya genocide ikintu cyo kuvuga ibitekerezo by'umuntu akababaro k'umuntu ku giti cye mu Rwanda bihabwa umwanya ryari ubutumwa watanze burumvikana ariko ni ryari bashobora kumva ko rimwe na rimwe umucika cumi ari umuntu ku giti cye atibumbiye muri CNRG nécessairement ko agomba kuvuga diskuru iyo bashaka kuvuga kuko nawe nk'umucikacumu nawe ubwawe uri umuntu ku giti cyawe ntabwo uri CNRG yes ifite ibyikora ishobora kwirengera inyungu cyangwa se kugira ngo isigasire ibintu bimwe na bimwe mushobora kuba mufite aho muhuriye ariko umucikacumu ntazareka ko umucikacumu ku giti cye umuntu ntazareka ko umuntu ku giti cye ngo ni ukubera ko ari umucikacumu ngo areke kuvuga ibitekerezo bye n'akababaro ke mu buryo individuel kiriya kintu ni ikizamini gikomeye kuri ziriya nzego zishamikiye kuri leta niyo n'abandi ku giti cyabo bumva ko kuvuga ikintu kucyumva nubwo cyaba kinyuranyije na view yenda ya leta ndetse n'uburyo bashaka kubyumvikana byitwa gupfobya narimvuze urugero rw'indege narimvuze urugero rwa idemange ku magufa narimvuze ibijyanye na farije ndetse n'ibindi kuko ngo utavuze ijambo ryo gushima inkotanyi uko kose bizaba byitwa gupfobya genocide ntabwo nzi ko ufite commentaire kuri ibyo nagira ngo nange mbinote gusa ariko ni ubutumwa bukwiriye gutangwa yenda hari n'abacikacumu bakabwira ba Bizimana ndetse n'abandi ko kuba umucikacumu bita kuvanaho droit yo kuvuga ibitekerezo byawe waba wibeshya waba uvuga ukuri waba unenga ibya leta ntabwo nzi uko twabivuga cyangwa se wabivuga mu buryo bwumvikana kurenza ikumva ko droit ye nkawe nka idamange yo kuvuga ati sinshyigikiye uburyo FARG ikora itreta abacika abana babyiga barihirwa na FARG ntibikenewe yuko wiga amashuri nakongo nk'uko warize ngo ukagera muri masters none se siyo mpamvu ashobora kuvuga ibintu akabisobanura urashaka se ko yiga noneho ukamufunga umunwa nubwo waba waramwigishije umufunga umunwa ngo ntakagire icyo avuga Dr. Basabose niba hari ikintu wavuga ndi hafi no gusoza ikiganiro wari wagarutse kuri Bahati nawe ndibuze kugira icyo mvugaho reka ngusubize ijambo Jean Paul ibyo bintu birangora kubyumva cyane cyane ko hari n'ibyo umurescapé avuga bihora bivugwa bose babivuga n'inzego za leta zibivuga zinafite amaraporo zabikozeho ariko yabivuga bikaba ikibazo none se kiriya kigega gifasha abarokotse ni igihe kihatavuzwe ibibazo birimo ni igihe kihatavuzwe ko hari abantu barihirwa batagombye kurihirwa ibyo bintu biriho ni igihe kihatavuzwe ko amazu yubakiwe abarescapé amwe yubatswe nabi agasenyuka igihe imbura gihe ibyo byose ni byo sibyo avuga ibyo ngibyo byose by'amagufa nk'uko nabivuze kare niba byarabayeho impaka mbere y'uko bikorwa niba uyu munsi abantu bibaza batese uyu muco urakwiye ubu ngubu uzavuga tese igihe mwafataga amagufa mukayahambiriza abantu bakayashyira Clinton ku kibuga cy'indege ese biriya bintu ni umuco uzabivuga bazavuga ngo arapfobya genocide yakorewe abatutsi ku by'indege byo yewe buriya hari ukuntu ntajya mbitsindaho cyane ikibazo cy'indege buri genocide yose igira context ikorerwamo ariko iyo context ntabwo ariyo isobanura genocide
jenoside yarateguwe yarigishijwe twari duhari twarabibonye ibimenyetso birahari diskuru zirahari reparti politiki zakoraga iyo propagande zirahari kuba harabaye imbarutso ituma jenoside itangira ibyo ngibyo ntabwo bisobanura jenoside niyo bakwitete bagasanga koko iyo ndege yarahariwe na FPR ntabwo bisobanura jenoside ntabwo indege igwa nyuma yo kugwa kw'indege habayeho urukiko ngo rukore deliberation iyo ndege irishyire kuri kanaka niyo rwaye imushyiraho ntabwo yari yatumwe n'abatutsi ku buryo umututsi uri dans un contexte du pays ajya kwicwa ngo indege yahanitse yarahuriye hese nayo ibyo ngibyo ni bya bindi by'abakora amarigami bagafata context bagafata izindi detaye zijyanye na ntuze na jenoside ubwayo bakaba ari byo bavuga ko bisobanura jenoside ariko rero iyo hagize ikibazo kikabazwa noneho n'umurescapé biba yibaye ibindi Dr. Philippe Basabose iyo commentaire turayemeranyaho cyane trigger mu cyongereza cyangwa simbarutso mu kinyarwanda ushobora no kuyita ko ari ikintu cya reference cyitangira rya genocide ariko ni ibintu bibiri bitandukanye gusa wa mugani ntabwo binakwiriye ko iyo utangiye kuba dismissive ku bintu bimwe nk'ibyo ngibyo bituma ahubwo wibaza impamvu ushaka ko bitanashobora kuganirwa kugira ngo bibe abantu babiganireho nk'uko wabivugaga ishobora kuganirwaho igafata abayifata cyangwa ikiyegizonera abo yegizonera ntibivanaho jenoside nubwo indege yakwiye wayegizonera kuri FPR nubwo wayishyira ku basirikare ba Habyarimana nubwo wayishyira ku mpanuka isanzwe ibyo ntibivanaho igikorwa ubwacyo ibyo ngibyo nta nubwo ari nayo deba ikomeye gusa kuko nyine muri reference ya jenoside indege izahurizamo igihe cyose ariko ikibabaza ni igihe rimwe na rimwe bamwe ngo babivugiraga bicaye mu mazu ya DMI bavuga bati mujye gukora interview kuri BBC ariko mwicaye ahangaha muri office za DMI tubabwira ibyo muvuga n'ibyo musubiza ariko ibyo yenda no kubiverifia byabigoye ku bantu bashaka kumva nk'ubu biganiro nk'ibi ngibi gusa nuko bituma wibaza impamvu imvugo igomba kuvugwa ari imwe umuntu nongere mbisubiremo umucikacumu wese ahava akagera ntabwo kuvuga ngo kubera ko ibuka ivuga ngo we noneho abacitse umunwa atagomba kuvuga uko ababaye cyangwa se uko abona ibintu cyangwa se uko yumva ibitekerezo bye bimubwira iyo ni contradiction yo kuvuga ngo ufite uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo byawe bitahungabanya abandi bidahungabanya abandi ntimubyitiranye no kuvuga ngo bihungabanya leta kuko ibyo bitekerezo byacika cuma cyenshi bihungabanya leta kuruta guhungabanya abantu ibyo rero ntaho bihuriye iyo ntabwo ari free speech ntabwo leta ariyo iri iproteja ugomba kuproteja free speech ya leta ahubwo igomba kuba proteje n'iy'abaturage hari Bahati wavuze ni nari namuteganyije kumugira icyo muvugaho kubera ko yagumye yandika kwa hirya no hino kuri za Twitter nanjye ubwanjye nakoze ubushakashatsi bwihariye ntabwo ndabona ibyo nifuza kugira ngo dutegure inkuru nyankuru ariko Bahati nawe nundi murescapé muri iki gihe cy'ukwezi kwa kabiri abantu bashobora gutinya cyangwa se na Yvonne kimwe na Yvonne bashobora kuba bari threatened Bahati abantu bamwe baravuga bati yashobora ko yarigishaga ku ishuri rya madame wa perezida ibyo ni ibintu tutaraverifiye ariko twabwiwe ahangaha muri studio za Raditeme ibintu by'ibihangano bye yari amaze iminsi avuga bikaba ari ibihangano by'ubwenge bwinshi cyane ariko nyine akaba ari umuhanzi uvuga sinesesera ntabwo abavuga gusa ibye avuga ku giti cye bishobora kuba ari ibya avuga nk'umuhanzi ntabwo turagira igihe
twagize conflicting messages zi conflicting abavuga bati mwe muretse birashoboka ko ari telefone ye yahindutse yahitaye yagize ate ariko ntabwo dushobora kureka gutabaza kuko ibyo bishobora ko ari nimitwe yabarib cyangwa se police bagira ngo tureke gutabaza noneho nyuma yaho ejo bizabe byatinze gusa ntabwo turagira igihe cyenda hangaha cyo kugira ngo dukore ikiganiro tuvuga aho yagiye n'uburyo yagiye kuko nabyo tuzabimenya niba aribo bamushimuse kuko abandi batangiye kuvuga bati birashoboka ko ahari yaba yihishe ariko ntabwo ibyo turabimenya ntidushobora konfirima icyo ari cyo cyose gusa nundi nawe wagize uruhare kuvuga ibyo yamagana kandi akabivuga akoresheje ibihangano akavuga ibitagenda akoresha ibihangano ariko tuzi neza ko atari yishimiwe mu butumwa bwe yatangaga bahati rero twizere gusa ko ari safe ahari hose ejo makuru tuzamenya tuzagaruka kuyababwira gusa kugeza uyu munsi icyo twavuga ni ukubwira inzego z'umutekano ziramutse zimufite nta kintu na kimwe cyatuma cyo gukora kugira amaraso ye cyangwa se kumugera amajanja ntacyo bizabamarira ndiho nzagaruka ku kiganiro aho umukuru w'igihugu cy'u Burundi yavuze kuri ba Kanywa Musayi kandi n'ukuri yabivuze neza cyane aravuga ati uzahane abantu bose ukore ibyo ukora byose mu buryo ubikora ariko amaraso ni ikintu kibi cyane akamuga ngo karuta gaturo ayo maraso Director of Transparency International Marie Ingabire nako izina rye rindi Marie Makire Ingabire yavuze ko Marie Ingabire niba ari Marie Makire Ingabire yavuze ko amaraso ari ikintu kibi nawe muri kiganiro tutari bukine cyose tutige tunakina nako yavuze ko amaraso ari mabi barabizi icyo bakeneye gukora gusa nukubireka yabivuze yenda mu bundi buryo ariko yavuze ati abantu bakora iby'amaraso byo bigira ingaruka mbi cyane ndeka nguha umwanya wo gusoza muri ikiganiro ariko mbere yuko dusoza Dr. Philippe nagira ngo mvuge ko ku biganiro by'abantu b'abanyeshuri bimbo muri Gatsibo bakoze imyigaragambyo ku ishuri rya Adrasos ni ishuri ry'abadivantiste ryubatswe na Adra bafunze harimo abana 15 bavaga bahigaga bari basituye mu nkambi niba ari ya Nyabiheke iyo nkambi rero nakwiyukira iryo shuri nako rikaba ryafunzwe ngo mu gihe bategereje icyemezo kizafatwa n'ubure na minisiteri y'uburezi abana rero bakavuga ko bazize ko ngo bakoze imyigaragambyo bagatera n'imodoka ya polisi amabuye gusa icyo twakwifuza ni ubutabera nibwo tutizeye kuzabona bariya abana tukamenya ibyo babaziza kuko uwo bavuga ngo watangije imyigaragambyo ntibavuze izina rye ejo rero batazanamuhitana noneho ntazakurikiranwe abafite amakuru yuriya bavuga ko yatangije imyigaragambyo mutwandikire tumenye uwo ari we tumutabarize niba ari icyaha azashyikirizwa ubutabera ariko ntibazamuhitane kuko n'abandi bavuga ko uwo muntu ari we wabatangiye ngo warwanaga n'abarimu ariko ntabwo twafata inkuru z'igihe ngo dufate ko arizo ibyo bavuga ari ukuri ubwo tuzakora ubushakashatsi tubabwire ibindi bishobora kuba byihishe inyuma y'icyo kintu bise imyigaragambyo n'icyo cyatumye akarere gafunga iryo shuri Dr. Basose Philippe reka nguhe umwanya ari usoza ikiganiro dukomeze tutabarize Madame Yvonne Ryamugwiza Edamange aho amakuru ya nyuma avuga ko hari imugambi mu bishuri mu gucurwa wo kugira ngo barebe ko bamushyira mu gihome bakamwambura noneho n'abana ngo ariko akaba ari urwego rwa torture reka ngo umwanya uvuge ijambo ryawe risoza cyangwa rya nyuma muri ikiganiro Dr. Philippe aho nanjye narangiriza kuri icyo ngicyo uvuze cyuko uwo mudamu ubuzima bwe uburenganzira bwe bwakubahirizwa ibyo yavuze kereka niba hari ibyo ntumvise
nibyo numvise nta kintu numva cyo guhagurutsa igihugu ngo gihagarare ngo yakoze ibyaha biruta by'abajenosidere ibyo bintu bibihagarare ikindi siwe wenyine nimuturinde kumenyera kabi ngo buri munsi tujye twicara dutegereje ngo ese uyu munsi turumva ari nde wafashwe turumva ari nde waburiwe irengero turashaka kubaho dukeneye kubaho kandi mu cyubahiro muri dignité umuntu wese akwiye mu buzima bwe bahati nawe uriya mwana niba hari icyo bamurega ku inkiko zihari bamujyanye mu rukiko atabanje kuburirwa irengero kigasobanurwa ndizera ko nk'uko n'uyu nguyu itamange nubwo hari abo ubona bahagurutse bashaka narinjye kuvuga ngo umutwe we ntabwo biri kure y'ibyo iyo umuntu avuze ko uri umugome kurusha umujenosidere nta kindi aba agushakira nizere ko iyi prudence ndayita prudence ubutegetsi bwagize ntibwumve gusa amajwi y'abo bantu bashaka kumushyira mu kaga ko atari strategy nk'uko hari ababikwandikiye byo kugira ngo bamutegurire ibibi bashyire mu gaciro bamenye ko ibi bintu turi gukorerwa ntabwo bikwiye nabo bagerageze basubize amaso inyuma hari igihe FPR yari ifite abantu twitaga les ideologues du FPR uyu munsi ndararanganya amaso nkabona mu mwanya wabo hari abantu batukanira FPR nkabona hari abantu bagambanira abandi pour le compte ya FPR ibyo bintu ntacyo bimariye FPR biratubuza kubaho biratubuza amahoro ariko nabo nta mahoro bibaha sinzi uwo numvise ejo bundi avuga ati cyakora uriya mugabo Bunyari Tom yavugaga ati cyakora uriya mugabo ni we uzasenya FPR amahoro ntacyo atwaye kandi iyo uha amahoro nawe uba uyihaye ndumva ari cyo nasorezaho ariko dositeri ipe ungaruye inyuma gato ariko sinshaka ko dusubira inyuma kuri ndahiro soje neza cyane kandi urakoze yenda si na ngombwa ko gira icyongeraho natangajwe n'amagambo yavuze yenda ariko ariyo blag dusorezaho ikiganiro avuga ati bahombanyije madame Yvonne Ryamugwiza ngo bamuhombanyije kugira ngo agaragare ko ari umututsi donc ngo kamera ngo bayifashe ngo baramuhombanya ngo kugira ngo agaragare ko ari umututsi ni ukuvuga ngo message y'ibyo yavugaga urumva ko nta nubwo yari akireba ni nk'aho kuvuga ko nta n'undi muntu yenda ibyo yavugaga niba nta wundi bashaka kubigabanya muri mu moko amagambo yavugaga ntibashaka ko bayaha agaciro kubera ko atavuzwe ngo n'umututsi cyangwa se n'umurescape yabaga ataramenya aho ari uwo ari we ndumva iyo komantere narayibonye ariko kumva ko avuga ati banje kumuhombanya akabyandika akabishyira hanze uzi neza ko FPR kimwe mu bintu ivuga byandi umunyarwanda ari icyo kintu cy'amoko bavuga ko bayavanye muri policies cyangwa se no muri ngo muri gahunda zo kuzanda umunyarwanda kugira ngo ba promoting ubumwe ibyo bintu byaranshekeje
cyane cyane ko message yavugaga ntabwo yivugwa n'utari umututsi nabyo ntacyari guhindura ubwo butumwa iyo cyakora ivuzwe n'umucika cumi ubwo biba bifite uburemere budasanzwe ko ari ibyamukoreweho birumvikana ariko message ntabwo message yari ifite uburemere ubwo yari nako yari message iri uko yari imeze yakwakirwa uko yari imeze n'uwivuze uwo ari we wese nk'uko nanjye nabivuga nkavuga ibya message nkavuga iby'abacika cumi nkabivuga nk'uko n'undi wese yabivuga yenda ubivuga bivugira muri iyo avuga ati jyewe ni muri ndi mu victime wa genocide direct we uwo muntu we ashobora kuba bavuga ati ntabwo dushaka ko byagorana kubera ko Bizimana n'abandi bishobora kubagora kugira ngo bajye kumutera amabuye nubwo ubu bisigaye byarabaye ntawe badatera amabuye nawe ubwawe barayagutera Dr. Philip ariko noneho Ndahiro Tom nawe ni umuntu wavuye muri Tanzania ntabwo yigeze ava ntabwo ari umurescape wo mu gihugu imbere kuki we yumva ko ashobora kugira autorite yo kuvuga ibintu nk'ibyo ari umu-TZ yenda nanjye uriko mbivuga ariko akumva ko ngo umuntu ngo agomba kubanza kwihindura isura kugira ngo ibyo avugwa byemere ibyo noneho ntagire n'ikimwaro cyo kuvuga ngo umuntu yabanje kwihindura yigira umututsi kugira ngo avuge message yumvikane naho nashaka jyewe gusa no kuvuze Ndahiro nkamwibuka muri ibyo we nta nubwo nashate no kumutinda kuko murabizi ko amazi imisi ari muri media ibyo avuga byose bose barabizi bamaze kumugira urw'amenyo ariko iyo message ntabwo twayicaho kuko yari ishekeje cyane at least jyewe uko nayakiriye rero komeza nari ngiye kuvuga ngo akabi gasekwa nk'akeza ikibi ni uko akabi ugaseka ariko ntibikabuze akabi ntibikabuze kubyara amahano na RTL hari ibiganiro yajya gushyiraho tugaseka ariko ikibigiyemo twarakibonye umva urakoze cyane rero ngushimire cyane ko wifatanyije natwe muri ikiganiro kandi nizera ko tuzahura vuba mu bindi biganiro kandi ndagira ngo nongere mbwire bagenzi bacu ko ejo ni ikiganiro abadukurikiye nako bakunzi ba Radio Iteme ejo ni ikiganiro rwatubyaye gitegurwa na bagenzi bacu bo mu Burayi ndetse jyewe ubwanjye by'umwihariko tuzongera guhura mu kiganiro cy'ejo bundi kwa kane cy'uyu munsi ubwo rero naho ubutaha Dr. Philippe Basabose twari kumwe muri ikiganiro igihe ni iki wakoze cyane urakoze cyane nawe Jean Paul umugoroba mwiza
Log Talk Radio. Bakunzi baradi temeno ngiye kubasuhuza ni turashimye Jean Paul mu kiganiro uyu munsi na JP kiganiro mutegurirwa kandi mukagezweho buri wa kane w'icyumweru uyu munsi rero turi ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa mbere umwaka 2021 uyu n'umunsi wa mbere gye ubwanjye nje kugarutse mu biganiro bya Radio Iteme ni nyuma gato yaho bisambo cyangwa se abagizi bana bite yacu ya Radio Iteme bakayishimuta ubu rero mukaba musigaye mubona ibiganiro bitaduturutseho biyikorerwaho ariko ntabwo bituma tutazakomeza gukora ndetse nkaba mbararikira kugira ngo murarikire n'abandi mu gihe gahunda zigikomeza kugira ngo tubone uko tugarura chano yacu mu gihe bizaba bishobote mukomeze mwiyandikishe mubwire abandi ko hari ahandi mushobora kubakura ku murongo wa Radio Iteme kuri YouTube mwishaka ritemo Radio Iteme Europe Radio Iteme Europe cyangwa se EIROPE cyangwa PE Radio Iteme Europe mujye mbese kuri YouTube mu mashakiro hanyuma rero muzadusanga aho ngaho mu gihe tugitegura uburyo tuzabagarurana ko ku murongo wanyu musanzwe mumenyereye message mwagiye mutwandikira twarazibonye ntabwo ari ukubyirengagiza hari ibyo tugikomeza gukurikirana amakuru rero nituramuka tuyabimenye tumenye n'igihe ibibazo byacu bijyanye na radio bizakemukira murongo twadusanga tuvugiraho tuzababwira ndagira ngo nongere mbahe ikaze rero mu biganiro byacu mbifurize n'umwaka mushya w'ibihumbi 2021 ndabizi ko ntabwo twongeye ntabwo turavugana ntabwo turongera guhura mu biganiro nk'ibi kuva umwaka ushize gusa duherukana umwaka utararangira nize rero ko mwaburangije neza undi mukamwara utangiye neza nk'uko mbibifuriza reka rero mukanya dutangire ikiganiro cyacu kitaribuze no kumara umwanya munini cyane
nongere mbahikaze mu biganiro byacu. Reka rero mu mwanya ndahita ntangira kubagezaho ibyo nabateguriye bikubiye muri izi ngingo zikurikira. Hashize iminsi mukurikirana ibibera mu matora ya Uganda ndetse n'uruhare rw'u Rwanda nk'uko bisanzwe mu gushaka kwivanga mu bibazo bya Uganda. Ntabwo ariko byakiriwe neza na Perezida Museveni uburyo Leta y'u Rwanda yagiye kwivanga mu bibazo bya ndetse abwira Abanya-Uganda n'akarere ko atazihanganira na rimwe iyi myitwarire ya Kagame cyangwa se u Rwanda, nubwo ataruvuze mu izina ariko bose bavuze ko nta wundi yabwiraga. Ibyo rero ni mu kanya gatoya, nubwo hari bitindeho byinshi mwarabyiboneye, ariko turaza kubigarukaho mu kanya. Indi nkuru nshaka ko tuza kuganiraho kandi nayo tuzakomeza kugarukaho ni Ndamukunda Simon. Ndamukunda ni umusirikare wa kera cyane, umwe mu basirikare bake cyane ba RPF bavugwaho kutaba barabaye bakanywa musayi cyangwa se kanywa amaraso mu gihe cyose yabaye mu nkotanyi. Bivugwa ko ari umuntu ufite izina ryiza kuva kera witonda, akaba rero ejo bundi yapfuye. Urupfu rwe rero rukaba ari urupfu rwaje rutunguranye nk'uko nababwiye nzarugaruka turukoraho itohoza, ariko ibyo dufite reka mbanze mbibabwire. Colonel Simon Ndamukunda ubu ku rwego rwe ntabwo yakabaye akiri colonel, ahubwo impamvu bamuhitanye ni nayo mpamvu batamuhaye batamugize umusirikare wo ku rwego yari akwiye kuba ariho, cyangwa se ngo abe ari nka lieutenant general uko bandi babivuga bati ese yari akiri colonel. Bamwe bari baranamwibagiwe, yari yaragiye muri Tanzania mu mwaka ushize avayo avuye muri ariya makosi cyangwa se ariya mahugurwa bita za Great Two Star Command cyangwa se ni nka universite ariko ku rwego rwa gisirikare. Avuyeyo yabaga ntabwo yari amaze amezi menshi Tanzania yikoreye, ageze mu Rwanda bivuga ko rero afite ibibazo byo kuba atanezerewe cyangwa se hari ibintu bitamushimishije, ndetse rimwe na rimwe akamurega ko hari uko yavuganaga n'abandi bantu batizewe b'abahanzi. Ubu rero Simon Ndamukunda wari ku rwego rwa colonel ejo bundi yahamagawe na Brigadier Nkubito, nawe ni General Nkubito ukuriye imwe muri za division z'u Rwanda, amuhamagara ngo babonane n'umuntu baziranye cyane, ni abantu babanye na Kayitare intare batinya cyane, bakaba ari inshuti ze ndetse bakaba ari n'abantu bari inkoramutima za Rwigema ndetse banakunda na Rwigema. Murabyibuka ko minsi yashize nari nabagejeje makuru ya Sergeant Robert aho yari amaze gutorokera muri Uganda batangiye gutekinika ibintu by'uko ngo umwana we ngo yafashe umwana ku ngufu, ariko ahangaha kuri Radio Iteme niho mwabyumviye interview y'umukobwa we, tuvuga ko afitanye umubano mwiza ndetse umukobwa we mu majwi y'ubwite afitanye umubano mwiza na se. Ibyo rero bikaba byarabaye mu mbabarire gatoya mu minsi ya hari ku itariki 26 n'ubwo icyo kuze z'ukwezi kwa 11. Abantu benshi babaga bataramenya neza baragishidikanya kuko niba yaratorotse cyangwa niba Leta y'u Rwanda yaba yaramugiriye nabi, barimo ndetse natwe bwa mbere tukibyumva twatekereza ko ari amatekinika. Iyi rero itohoza twakoze tuzarigarukaho mu minsi ya vuba cyane, kuko nakoze itohoza rirambuye ku bijyanye n'itoroka rya Sergeant Robert ndetse n'ukuntu babanje kumwiba telefone mbere y'uko ahunga, bakabanza no kumukura kuri liste y'abantu bagombaga kujya muri za mission hanze, ariko nyuma baza rero gutwara telefone ye ari mu modoka, nawe aza gusobanukirwa ubwo yajya kwishaka y'uburamenya yuko ibye birangiye. Nibwo amakuru rero dufite yose tuzayabagezaho mu minsi mike cyane iri imbere, kandi n'abafite andi nabo turabakangurira kugira ngo twandikire nk'uko bisanzwe kuri 8 3 3 5 8 7 1, aho ni WhatsApp, maze mutubwire ibyo mwaba muzi mushaka ko twatangaza. Ndagaruka rero ahangaha kunda wapfuye amaze kubonana na Brigadier ya General Nkubito. Ubu nawe kandi abo bantu bombi nibo bantu bari baziranye bashobora kwizerana nta bundi buryo. Ndamukunda kubera ko nyine yaratangiye kujya akemanga ibya hariya mu Rwagasabo,
bakoresheje brigade ya Nkubito. Amakuru atugeraho ni kwavuga turamutse tubonye ndi ayanyomoza tuzababwira. Noneho bajya gusangira nimugoroba barataha, nyuma y'aho bamaze gusangira ageze mu rugo ntihashize n'umunsi, umunsi wa kabiri yatangiye ngo kuruka amaraso, ndetse baza kuvuga ko yamaze kwitaba Imana. Muri RDF cyangwa se umuvugizi mushya wa RDF ntabwo yavuze icyo yazize, nabo kandi nabashoboye kubyandika muzi ko ari bitangazamakuru bya leta nabyo byavuze ati RDF yirinze kuvuga icyo yazize. N'umuntu utari urwaye nta kindi bari kuvuga keretse kuhimbahimba. Yarara aho ngaho yagiye gusangira n'abo bantu yite ko ari inshuti ze, ariko yagiye ari mutaraka. Ntabwo rero ari no kuvuga ngo anamugerekaho na COVID kuko yatashye ari muzima. Niba na COVID yari kuyirwara nk'ibyumweru bingahe, atangira kuruka amaraso. Nta nubwo twebwe tubishidikanyaho, ni ukugira gusa ngo tubabwire ibyo uko byagenze cyangwa se nibyo bavuga, ariko amakuru dufite tudashidikanya nuko yishwe arozwe ahawe amarozi kubera yuko atari yizewe. Arimo aravuza ubuhuha rero, hari harimo ibintu ngo byo kubanza gukora ngo gukleaninga, gukora isukura ku bantu bamwe bashobora igihugu kigiye kujya mu nzu imwe cyangwa se cyamaze kujya mu nzu imwe. Abo benshi barimo baragenda bapfa, bagapfa mu buryo butunguranye nk'ubu. Murabona ko muri ino minsi abantu benshi bari mu kato, ariko aya marozi yo ntabwo biyabuza kuyatanga. Uwo bashaka niyo nzira yoroshye nyine ko bajya mu ngo zabo, akaba arimo baza kuyatangira cyangwa se bajya kuyavangira ku tubari two n'ikina gihari. Abantu benshi baragenda muri izo invitation zo mu nzu ku yindi, barangiza bakahafatira za kabutindi. Ndagira ngo nongere ngaruke kuri Ndamukunda ndetse n'umubano yari afitanye na Kayitare. Kayitare mudatu dashidikanyaho ko yishwe kubera nyine ko bari bazi ko ari inkoramutima ya Rwigema, ndetse bakaba baratinyaga yuko urupfu rwa Rwigema rwamubabaje cyane, bagatinya Kagame agatinya ko adashobora kubaho ayobora uko abyifuza. Kayitare afite imbaraga nk'izo yari afite, akunzwe nk'uko yari akunzwe. Abantu bose bari hafi cyane ndetse bari inkoramutima ya Rwigema ndetse na Kayitare barimo baragenda bapfa umusubizo. Mwakwibaza uti se kubera iki ubu ngubu? Kandi koko birumvikana kuko hashize igihe kinini cyane Rwigema agiye, ariko kiriya kintu cya loyalty kiri mu basirikare bariya bitwa ko ari abakera bazi ku rugamba rwatangiye, badaha full credit cyangwa ngo bemeze 100% ku rugamba rwa Kagame kandi ariko barwigisha. Abo bose barimo baragenda bahura n'ibibazo. Alex Shumba ntabwo ndi bumuvuge cyane kuko yapfuye kera cyane, ariko nawe icyo yazize ni icyo ngicyo, ni ukuba ari umwe mu bantu batekerezaga ko ari hafi cyane ya Kayitare ndetse n'umuvandimwe we. N'uyu Nkubito bavuga wahitanye cyangwa se barakoresheje guhitana Simon Ndamukunda, Colonel Ndamukunda, bavuga ko nawe afitanye, uretse no kuba yari umuntu wizewe cyane kwa Kayitare cyangwa se ari hafi cyane na Kayitare, ariko bavuga ko bashobora kuba banafitanye n'amasano ashobora kuba ababyara batari yenda mu nzu imwe ariko batari n'abakure cyane. Nkubito rero nawe ubwe nta nubwo akaba akiri brigade ya general, Nkubito nawe yaradindiye kandi kudindira kwe kose gufitanye isano na Intare batinya Kayitare. Abantu bose rero bo muri urwo rwego murarye muri menge, ntabwo ari ibya Sergeant Robert gusa byonyine. Niba mutekereza ko bashobora kwirukanka inyuma ya Sergeant Robert cyangwa Staff Sergeant Robert, abandi bari mu nzego zo hejuru ba senior officers, muramenye ko ubu namwe ruriya abandi rutabibagiwe. Igihe ni iki kugira ngo namwe musobanukirwe n'igikwiriye gukorwa? Yenda hari byinshi mudashobora gukora, ntimuzajya mu muhanda, ariko mumenye urubugarije, mumenye urubugarije. Ndamukunda rero akaba yapfuye
nkuko nababwiye turacyakomeza kubashakira ibindi byose bishamikiye kuri urupfu rwe, ariko ibyibanze ni ibyo yenda munshamake kuko namaze kubivuga. Yapfuye amaze gusangira na General de Brigade Nkubito kuri imwe muri division banza ari ya kabiri ya kabiri ya byumba na za Kibuye aho ngaho cyangwa se Ruhengeri mbabarire, akaba rero byumba na Ruhengeri akaba yaramaze igihe gito yavuye muri Tanzania, akaba yarapfuye akimara kuvayo umunsi wakurikiye ngo akaruka amaraso kugeza avuyemo umwuka. Inkuru ya Colonel Simon Ndamukunda nzayigarukaho ubutaha, reka ubwo njye kuzindi ntari butindeho ariko ndibuze kuvuga mu magambo magufi. Muri Congo mwabonye delegation yari na Biruta, yari igizwe na General Kazura, yari igizwe na General Joseph Nzabamwita. Banze leta y'u Rwanda ikandika ivuga ko ngo bagiye kuganira ku mubano diplomasi y'u Rwanda na Congo. Banyarwanda kazi nk'ubu koko ubu nkaburiye bababaza ko babesha nde. Diplomasi se y'u Rwanda igizwe, yes Biruta we nibura birumvikana ko ari chef wa diplomasi muri rusange. Iyo ni masque ni ukugira ngo byitwe ko ari diplomasi bikuvure ziriya ngendo zindi bari bagiye gukora. None se niba ari diplomasi ari umubano nk'uko mwabisomye ari cyo bashaka ko natwe tubyemera, sécurité niwo mubano w'u Rwanda na Congo nta kindi kintu ushingiyeho. Turabizi ko Congo ifite za zahabu, bafite imitungo, bafite ibintu byinshi cyane bidushobora kungukiraho. Kuki muri iriya delegation mutabonye ministre wa economy, umubano ushingiye ku bukungu bw'ibihugu? Nibaza ko ari ikintu kimwe mu bintu by'ibanze leta y'u Rwanda yakabaye ndishyira imbere, ariko murabizi ko nyine kuzimwe mu babikora mu buryo bw'ubujura, yenda ibyo ntibabikeneye cyane. Ibindi n'uko gukora ntabwo bishingiye kuri umubano nk'uko babivuze, cyangwa se ubuhinzi n'ubworozi. Murabizi ko Congo cyane cyane hahanye imbibi n'u Rwanda ari ahantu bafitanye za cyo cyaba cyane umuhinzi. Ntimwabonye umuhinzi n'ubworozi, ahubwo mwabonye umuntu ushinzwe ransenya civile ushinzwe igihugu. Kuki se ajyanye ushinzwe yenda ibintu by'amashanyarazi? Ni ibintu byose nyine by'amatekinika, ntabwo nkeneye kugira uwo mbibwira cyangwa mbyumvise. Nuko ibyo barimo ari ibijyanye n'ibisirikare. Noneho rero tuve kuri interpretation y'ibigaragarira amafoto, tubabwire cyangwa se mbabwire ibindi bahisha inyuma batababwiye. Muri ino minsi, muri iyi minsi ubwo President Kibi arimo ategura ngo bita Union Sacrée, aho bashaka kugira ngo bagire guverinoma ihuyeho n'amashyaka yose n'abantu bose barwanya ubutegetsi cyangwa se n'ababurwanyaga, harimo negotiation yo kugira ngo habemo guverinoma ngo iri inclusive irimo abahoze ari abarwanyi. Ni muri urwo rwego mu Rwanda abahoze ari abarwanyi ba M23 bahungiye mu Rwanda, barimo bategurwa kuzongera gusubirayo, ariko bagasubirayo n'ubundi ari abasirikare. Yabaye hatarimo izindi mbogamizi ubu baragiye, kuko amakuru dufite nuko abo kwa Makenga abanyapolitike be bamwe banagize icyishasho bamaze igihe kinini cyane, yenda ntibari muri guverinoma ariko bari muri iyo concertation nabo bayigiramo uruhare. Abi Rwanda bo ntabwo bajyayo kubera ko ibyo barimo gushaka gukora ibintu bishingiye ku gisirikare, kubera ko bashaka kugira ngo bazanire za kabutindi. Ibi ni ibintu leta ya Congo ikwiriye kwitabwaho, niba nta handi yabyumvise yenda abadukurikiye nonaha bazayigire inama. N'abantu bashaka no kuzatwara ngo mbere yuko bagenda bazabanza bakabakusanyiriza za nyakinama cyangwa se mu bigo bya gisirikare nka Gabiro, bakazenzita abanyekongo bakaza bakabare bakababwira bati dore abasirikare mwebwe mugifite n'ibibazo by'umutekano muke mushobora guterwa na Kabila, noneho dore abasirikare bashobora no kubafasha, ndetse bakiri abasore bari forme kandi bari loyal batari babandi ba Kabila. Nibyo barwanye na Kabila. Ibyo rero nibyo niyo matekinika barimo bakazura
zirasize nyuma ariko nizere ko Tshisekedi ntabwo yananiwe ntabwo ntabwo yashoboye n'imbaraga zikomeye cyane nka zira za Kabila yenda ibya ari amacenga ya Kigali akaba ariyo azamunanira ntabwo ushobora kunsobanurira kubona delegasi ofisiyeri haguruka ikagendamo umukuru wa ransenye masivi umujeneral ugafata n'umukuru w'ingabo muri rusange murabizi ko minsi yashize yaramaze igihe gito yagiye Goma n'ubundi yaragiranye ibiganiro n'ingabo zo muri Congo n'ise kindi shaka ni cyo gutuma bajya buse z'umutekano uretse gusa iryo terabwoba nyine kwabwira ati tugiye kuboherereza abantu umubare nibo bawutanga nibo bakora selection ayo ntabwo ari amakuru y'analyse ayo ni amakuru avugwa atarasohoka hanze ariko namwe mu minsi iri imbere mwese muzaba muyavuga yenda n'abandi banyamakuru bazaba yatanga harimo gutegurwa ingabo umutwe w'ingabo mutoya utari munini cyane uzaba ujya ikinshasa ariko ni ibintu Kagame arimo gutegura ngo abantu basirikare bazajya ikinshasa bakaba aribo bahafi cyane ya presidence ariko kugeza uyu munsi abakongomani bakaba barabisobanukiwe hakaba hari n'imbogamizi ariyo mpamvu uriya mutwe kugeza uyu munsi wabo gutaraba represente mumbabarire yenda niba byabaye uyu munsi cyangwa muri iki cyumweru ari na makuru nzabatoreza ariko kugeza uyu munsi ingabo zabo zirambuka ziracyari mu Rwanda ayo manyanga rero ayo maguye niyo ubona bagenda batwikira bitwikira umutaka cyangwa se umbrella ya biruta agakingirizo biruta fime biruta kugira ngo bitwaze bamwitwaze ariko ibibajyanye ari ibindi banyarwanda banyarwandakazi ngo nzaho bavuze nyine ko ibyo azahabonera ngo niba ngo niba kugenda ishyira ukuboko kumuriro ariko amaherezo kukazashya niko bizagenda kandi niho biriho bishyira reka rero ngaruke kuri Uganda nkuko nababwiye ikiganiro cyacu ntabwo kiri butinde cyane Bugande habaye amatora ategurwa mu buryo ubwanyu narabikurikiye ndetse bimwe byagiye bigaragara kuri za YouTube za Uganda n'ahandi mu mbuga zitandukanye internet yari yaravuyeho ariko ibyo ntabwo ari mu Bugande gusa bikorwa ni ibintu tumaze kumenyera nta nubwo ari naho gusa i Tanzania byarabaye muri Uganda naho byabaye ni ibintu biba kenshi kugira ngo habeho ikintu cyo gukontrola trafic y'ama communication rimwe na rimwe kubera ko baba batazi ibishobora guturuka muri izo social media cyangwa se mu nkizo ngizo z'abagizi ba nabi ku Rwanda ku ruhande rwa Uganda bashobora kwinjira mu bibazo by'amahanga kubera inyungu zabo bwite. Museveni rero yarabivuze, President Museveni yarabivuze ejo bundi ati hari igihugu kimwe cyo muri Central n'ako cyo muri East Africa, igihugu n'u Rwanda, twebwe twe kugitsinda. Ati tutazigera duhindura umubano kwa dufitanye umubano utameze neza ariko tutazigera duhindura kubera imyitwarire yacyo muri iki gihe cy'amatora. Ikintu kinsetsa Kagame nuko ameze nka wa muntu nawe ujya kwihagarika cyangwa kwituma hazatema umugani cyangwa hazahinga, ubundi yari afite umupaka ufunguye ajya muri Uganda uko ashaka, arangije ngo arivumbura afunga umupaka atangira kujugunya za Uganda waragize iri mu masoko maduka mu Rwanda, atangira kugurisha ibintu byose bifite nako kujugunya abantu bafite lebo ya Uganda bajugunya ibintu byabo ngo kuko ngo ni za fraud n'ibindi, abandi bakabafunga. Arangije ekonomi yabo icyo byayikoze ntabwo nagisubiramo, ariko
ejo bundi ashaka kujya kwivanga amatora ya Uganda anyura mu nzira ya Congo. Mupaka wa Congo n'u Rwanda nawe urafunze kubera COVID, ariko ajya kunyura mu nzira ya Congo mu bice bya Bunagana na za Ishasha, yinjiza abantu bo kujya guteza akaduruvayo. Bamwe barafunzwe uyu munsi, ndetse itangazamakuru muri Uganda ryavuze ko ritegereje na impatience, ritegereje byihanganye cyane ngo igihe bazabajyana imbere y'ubutabera. Barabafite icyabazanye barakiye. Murabyuka ko mbere bavuga ko bashaka kwita Bobi Wine kugira ngo byitwe ko ari Museveni wamwishe, noneho ngo induru itangire. Abantu barafashwe, batangiye gufatwa mu bisi, ariko abandi bari barashoboye kugera mu gihugu mbere nabo barafashwe. Ariko statement ya President Museveni avuga ati icyo gihugu kigituranye kivanga mu bibazo byacu, nta mugambi dufite wo guhindura umubano dufitanye nacyo. Ndetse arongera amagambo akomeye ati sinzatolera, sinzihanganira na rimwe abivanga mu bibazo byacu. Igihugu rero n'u Rwanda, ibibazo by'imipaka, nahoze nsoma uyu munsi amafaranga bagiye bashyiraho Tanzania ngo ku kilometre amakamyo yinjiyeyo, ubu noneho Tanzania yaragarutse n'abari ishyira ku makamyo y'u Rwanda. U Rwanda rurakennye biteye ubwoba, n'amamodoka yabo gucuruza hanze n'ibibazo, ntibashobora kujya muri Tanzania bisanzuye, bashyiraho amafaranga ku buryo nta nyungu ukorera i Burundi. Ubu niho nagiye kumva numva bariho bagerageza kureba niba hari ibintu bashobora gufabrika, ariko nabyo ntabwo biragira icyo bigeraho. Congo harafunze uretse Magendu, Uganda harafunze, nta kintu na kimwe gishobora kuzahura ubukungu bw'u Rwanda. Bizakomeza kuba bibi. COVID yabaye ibibazo noneho kurutaho, ndayigarukaho mu kanya kubera ikibazo cy'imipaka ifunze. Ariko mutekereze, wowe wafunze imipaka none utangiye gusimagoringa, utangiye gufata magendo na impasi zawe, utangiye kuzinjiza mu buryo bwa magendo. Icyo nzi cyo, iminsi ya myinshi gahima n'umwe, ndibaza ntashidikanya ko hari umurongo warenzwe ku ruhande rwa Uganda, kandi nzi ko ingaruka zabyo bitari kera bazabibona, cyane cyane ko abo bantu bazajya imbere y'ubutabera, bamwe bagakonfesinga, abandi bakavuga icyari cyabazanye. Rero niba hari ibisobanuro byumvikana nda Kagame yaba afite, ariko uko byaba bimeze kose ntabwo ari ibintu bizamworohera. Reka ariko tubitege amaso, nagiye gusomba bwire yuko abantu intasize zarafashwe zirafunzwe, leta ya Uganda yarabitangaje, ndetse mu minsi iri imbere dushobora kuzabumva mu butabera cyangwa se mu nkiko. Reka ngaruke rero kuri ibi bintu bya u Rwanda na COVID n'iyi mipaka ifunze ahantu hose. Abanyarwanda mu minsi yashize bagiye kumva bumva itangazo rya ministre na Congo rivuye mu biro bya ministre w'intebe, inama yabereye muri Zoom igizwe yari iyobowe na Kagame, bakora amatangazo avuga ko ubuzima buhagaze mu gihugu. Gusohoka amapolisi zigenda zihamagara zivuga ati ntimutarabuke, ntihagire n'ureba hanze no ku rupangu rw'iwawe ati naho ntibyemewe. Ibyo bintu nubwo abantu benshi bavuga bati COVID yarasaze mu Rwanda hari abantu 400 ngo mu Kigali ngo babonye abantu ngo 40 ingahe bafashwe banduye, harimo ikindi nuko ibintu nabiganiriye n'abantu benshi cyane ku bijyanye no kugira ngo ndebe niba hari igihe Tanzania kurufunga Tanzania hari urusoro, Burundi hari ibintu yes
za Rusizi hari hagana za Ufira ufata kagitumba kuri Uganda naho harafunze bari mu mugire mu bisobanuro jikiri muri ibyo bintu ni iyi uretse gusa ko ari ibintu nyine bikwereka ko nta kintu na kimwe umuturage wo mu Rwanda ashobora kugira na ruhare na rumwe afite uburenganzira bwe afite ku gihugu cye ari ijambo afite n'indi mipaka yose umupaka uzana covid akaba ari umwe gusa wa Kanombe leta y'u Rwanda ikavuga ngo ikibuga cy'indege cyo kizaguma gifunguye ni ukuvuga ngo uwo mupaka ubu uzaguma ufunguye kuri covid yari covid ntabwo asi mu muri Rwanda ya abaturisha abanyabakerarugendo ayo mabwiriza niyo mwana yasomye aravuga ko abakerarugendo bazakomeza gusura u Rwanda bagatemberezwa ngo bitaye cyangwa se bumvira amabwiriza ya covid umunyarwanda ntashobora kujya guhaha umunyarwanda ntashobora gutembera kuva mu kajya mu kandi umunyarwanda uri muri Kigali aramubwira ati urupangu rwe ntibyemewe ariko umunyamahanga kubera amadevize ariyo bashaka gusa bati we azakomeza kutembera mu gihugu hose ngo hirinde amabwiriza ya covid iki si byo butagira kugenda hose kuki utavuga ati mujye guhaha mwirinda cyangwa mwubahiriza amabwiriza ya covid ibyo bivuze ni iki ni ukuvuga ngo amasoko muzashyira kuri capacity ntoya afungure igihe gitoya hinjiremo abantu batoya ibyo biroroshye kugira ngo abaturage bakomeze kubaho ariko n'icyo kintu cya covid kigaragara kuko mu giha gaciro ariko noneho urangije ukavuga uti bisi zose zirahagaze amasoko arafunguye ibyo guhaha n'imiti murashobora kugenda mu mbabare bwumbwira umunyarwanda ufite moto ni bangahe abanyarwanda bafite taxi voiture cyangwa n'ubushobozi kuzikoresha ni bangahe abanyarwanda bafite ubushobozi bwo kugenda n'imodoka zabo bakagerwa ni bangahe none se babaturage nyamwinshi basigaye batagira moto batagira voiture batagira izo modoka ubasize he bazajya guhaha bigeze gute ngo moto ngo nizo semere kugenda ariko nazo ari uko gomeze guba kugenda abantu ahubwo zigomba kuba zikoresha muri delivery kuvuga ngo zigomba kujya kuguhahira zikakuzanira ibyo wazitumye ariko nta muntu zizatwara mbabarira umubwire umuturage ufite ubwo bushobozi ninde uri i Kigali kandi udahinga munsi y'urugo mwangiza mukambwira ngo ayo mabwiriza ajyanye n'icyorezo cya covid murashobora kubyumva mwebwe kibe ntabwo ushobora kubyumva ntabwo bishobora kumvikana uburyo abantu bashobora kujya hariya bakana justifiye ibyo byemezo nk'ibyo ngibyo abicara hariya muri iriya nama y'abaminisitiri badashobora gutanga n'inama n'akagabo bamubwira bati none se baba badafite moto bizagenda gute babandi badahembwa bari batunzwe no kujya guhaha ngo ni amasoko nagiye numva muri matangazo ngo bitangwa n'amasoko yitwa ndaburaye bajya muri ndaburaye ubwo ni ukuvuga ngo bagenda buri munsi ngo bizagenda gute yumvise ejo bundi masanga zavuga ngo baba bandi bahahira muri ndaburaye nabo ntibyemewe none se bazabaho gute ntabwo nabivuga nabisubiramo inshuro magana ntabwo nshobora kubyumva nuko nabisobanura ntabwo ushobora kubyumva cya mbere cyo ni uko iyo logiki ntagihari umupaka wagombye gufungwa wa mbere ni uwo nguwo batekereza kuko indi mipaka irafunzwe kuvuga ngo ufashe ngo nkuri ntizahahirana na Rwanda Rwangeri simbizi na Kibungo na Kibingo ntibizahahirana Gakenye na Musanze bizahirana na Kinigi ntibizahirana uzi ko Gisoro harafunze umupaka wa Uganda urafunze none si yo covid pe kubana nayo muzabana nayo ariko ntabwo ari ukuvuga ngo mwambare agapfukamunwa mushyireho iyo hand sanitizer maze mukomeze muyakore bisi zigende yenda kuri 30% ku ijana no kugenda 100% abo baturage bandi mubasigire shwa ntabwo ushobora kumva ngo bafite icyemezo cy'uko udasize shwa n'imwe
udashyize alternative nimwe ukambwira ngo iyo ni leta ku Rwanda leta n'abasirikare nahoze nganira n'umuntu arambwira ati nabwafukamunwa kudakubwira ngo ambara agafukamunwa umuntu aza yitwaje ngo imbunda ya rutura imbunda kudakubwira ngo shyira agafukamunwa yambaye za antibari ukagira ngo covid nayo iraswa n'amasaha ukoresha umuntu kubwira abantu ibyo bagomba kwirinda nta logike n'imwe irimo nta gisobanuro na kimwe kirimo cyo kumva umuntu ashobora kuvuga ngo igihugu yose hose wanavuze hose igihugu gihanye imbibi ibihugu bihanye imbibi n'u Rwanda ni Uganda ni Tanzania n'u Burundi na Congo yonyine ayo ahagarara ibirahuri akaba afite icyo kibari agaragara ahagura ibyo kurya agakomeza gasitesheni cyangwa agashyira amapope y'isatu akagenda naho bajya bagapakurura bagakomeza nta kindi kintu cyinjira gisohoka mu gihugu umubwira gute kumva ko ushobora kugufunga ukavuga ngo nakugufunga abantu ngo ntibagire ntibagende bari mu gihugu hagati ntibibaho ni ukurenganya umuturage ni uko umuturage ntacyo avuze ariko nta logike n'imirimo nongere nsubiremo abaturage bose ntibafite moto abaturage bose ntibafite amamodoka abaturage bose ntabwo bagenda n'izo ndege mujye mujya mu Bushinwa n'ahandi mukajya guhaha mukajya guhahirane na Congo 80% ntabwo ari scientific ntabwo ari ibintu mu mibare scientific mvanye umutwe wanjye bashobora kwaka amamodoka afite ndetse nazo bafite ariko ubu nibwo mwavuze muri Kigali muti udafite imodoka ntagenda kuvuga ngo mugomba kuba mukoresha izo modoka kujya guhaha ayo mataxi voiture uwo ni umuntu ufite amafaranga ya save ndabitse nibuza kugaho byakayitema moto hakugura ibyo byo kurya kandi yo transport ejo ubukungu bwa manuka ati byagipfiriye hehe nsoreze kuri ayo mabwiriza havuga ku mahoteli amahoteli kikwereka ko u Rwanda ari igihugu cy'abakire ayo mabwiriza muyasubiremo bamwe mushobora kumutana na yasomye aravuga ngo amahoteli azakomeza gukora n'amakonferansi yakira amakonferansi ngo ariko ngo bakurikiza amabwiriza ya covid amahoteli nayo ndetse nayo FPR na Kagame nayo umuryango ayo ngacyo ntashobora gufunga aba ayo bafunga barayasenya n'ayabandi ibyo ntabwo bashobora ngo ntacyo bivuze kuko bazi ko nyine bavuze ngo amahoteli afunguye no kuzajya muri Radisson Blue no kuzajya muri Marriott no kuzajya muri ari amahoteli nyine akomeye akinjiza amafaranga kuko bagomba kujustifye impamvu abanyamahanga bakomeza kwinjira mu gihugu niba afite conference ntabwo barashaka gukomeza ku booking nta logique irimo nakarengane gusa ariko ingaruka zabyo nazo ntabwo ziri kure cyane hari blog niba nahita blog nako ntabwo ari blog ni mu cyongereza ni double standard cyangwa se uburyo abantu bafatwa mu buryo butandukanye ejo bundi abantu mwese abari mu mbuga kuri social media muzu witwa Gatete niyo ngabo umumotsi wa FPR ufunzwe mu rugo rw'umuntu yari kumwe n'abandi nka 10 nabangahe nabonye bamufotora yikingira imaso abantu bamukwena bavuga bati nawe se bagufunze icyo ntabwo ari cyo kibazo icyo ntabwo ari cyo kibazo reka mbabwire rero Rwanda rwashatse kwerekana ko ngo rwubahiriza amategeko ngo abantu bose nta urenga amategeko ariko reka appel yo kujya mu rugo rwabo hari umunsi mukuru wabereye hari bafashe appel masango nyuma ya saa 4 nyuma sayine mwibuke Shadibu musi bavuze ngo afite imiziki yo hejuru baragiye niyo baramutwaye bakomfugura akurekana kave kuri Shadibu amategeko hari ntabwo akurikiza ntabwo bafata abantu kimwe noneho ngo bagiye hariya babwire ko hari abantu bahari imodoka zari hanze baramaze kubibona ari abantu basanzwe bazwi polisi irakomanga irarikomanga ijoro ryose banga kwikingurira ni hehe byabaye mu Rwanda hari amasasa kandi baramisha nk'amasasa muri iyo nzu barashaka kutwereka ko ngo amategeko yubahirizwa ngo bakora ngo bafate abantu kimwe ngo banarebe amategeko ibyo se muzibira abandi bigara abantu buriza ibipangu badafite na cause n'ikintu kibajyanye
badafite ikintu na kimwe nta rezo n'imwe yagombye gutuma winjira mu rugo rw'umuntu. Mandadare idafite kubivuga ko n'ibya bintu babishakiye ngo mu matelefoni ahandi, bafite n'ibintu na kimwe byara mu rugo rw'umuntu, barangiza bakamena amazu, bakamena imiryango, amadirishya, burira n'imbwa, barangiza abantu nk'abariya ngo bakarahira uburyo yose ngo polisi abategereza hanze kugera bukeye. Saha yose babategereje, hanyuma baratwara mu mutekano, bubashwe barafunze. Ikindi ni ukutubahiriza amabwiriza ya COVID, igice cyo kwanga gukingurira polisi icyo ntabwo ari icyaha, kuko ni umwana wo mu rugo. Ibyo nta n'ubwo ari byo nshaka kuvuga, ariko mutekereze iyo zo polisi, wagira ngo ni ibihugu bibiri bitandukanye, wagira ngo ni polisi zitandukanye zoherezwa n'abantu batandukanye, ahandi baragutaza barakubita, ariko abantu baraza babwita, ahangaha abantu bafite iminsi niko hari imodoka zirenze cumi, barakomanga barategereza basinzira imodoka polisi, buracyati namwe muhagume, bati banza harimo abantu bakomeye kandi koko bari bahari, buracya barabona kubakingurira barabatwara. Yabaye hehe? Iyo ni law enforcement ya hehe? Bintu by'amanyanga gusa, muzabeshya abandi, muzatubeshya. Nimushaka muntu abari kure mwe kubeshya ngo mwashaka kwerekana yuko ngo ari ngo ari abantu muri abantu bubahiriza amategeko. Reka rero kuko nababwiye ikiganiro cyacu ntabwo ndi bugitindeho byinshi mu byo navuze n'ibyo nzagera ngarukaho mu minsi iri imbere. Hari n'indi nkuru, inkuru nashaka ko muzacikwa, ni inkuru ya Central Africa. Central Africa harimo connection nyinshi cyane zirenze umubano w'ibihugu byombi, ahubwo n'ubucukuzi bw'amabuye. Harimo abasirikari benshi barimo abitwa ba Migabo n'abandi, ni amakuru nzabasohoreza mu minsi imbere, ndetse muzatangazwa n'uburyo Nyamvumba nawe Centrafrique nawe ariyo bishoboka ko ariyo yazize ku kigero cya 50%. Mirongo itanu ku ijana ni nyinshi cyane, muzi ibyo twagiye tuvuga n'ibindi byose tuvuga ukuntu bamukuyeho, ariko Centrafrique nayo ikaba iri mu bintu bimwe bikomeye bimuri ku mutwe zafitanye na Kagame. Uyu munsi nzazibagezaho mu biganiro byacu by'ubutaha. Banyarwanda, Banyarwandakazi bakunzi b'ikiganiro uyu munsi, bakunzi ba Radio Iteme, reka nongere mbashimire twabanye nkaba narimaze igihe kinini cyane tutari kumwe, kugira ngo amakuru rero menshi atazabacika. We mwiyandikishije ahangaha, ibibazo bizakemuka, igihe bitarakemuka mukomeze mwiyandikishe kugira ngo amakuru nk'aya n'andi tubabikiye atazabacika. Mwari kumwe nanjye Jean Paul muri ikiganiro uyu munsi rero, naho ubutaha mu cyumweru gitaha, kandi muzajye muguma mukomeza nako kuza kureba, kuko birashoboka dushobora gukora ibiganiro bitari bitunguranye, kandi tuzabikora, ntabwo birashoboka ni ngombwa, tuzabikora. Mukomeze mutugane rero amakuru yanyu mwarimu mwakomeje gusaba, ndizera nashidikanya ko turi buze kongera kuyababwira kandi tutabakereje cyangwa se bidatwaye igihe nk'icyo twari tumaze. Mugire rero ijoro ryiza abandi, mugire umunsi mwiza naho ubutaha.
ari kamara ninde wakirenga giza bo bangana nindu bona mahari ari inziranya yo nshaka kubanza kumva ko bari muri studio kandi batwumva neza. Reka mpere kuri Madame Tabitha Gwiza, waba unyumva? Ndakumva Shir, na uranyumva? Ndakumva neza. Wa uhawe karibu kandi wasuza batwumva. Birasa nk'ibicitse Madame Tabitha. Madame Tabitha ntabwo tukumva. Ubwo abo muri studio mwadufasha kureba icyo kibazo. Reka numve noneho niba Benoit Umuhoza twumva. Ashire, ndabumva neza gatanu kuri gatanu, sinzi namwe niba munyumva. Turakumva neza cyane kandi uhawe karibu cyane kuma ikaze. Ubwo ngira ngo naboneho n'akanya nkahita nsuza abadukurikiye. Yego rwose. Okay, murakoze cyane Ashire kumpa ikaze kuri radio Iteme. Mbaje kubasuhuza mwebwe ubwanyu ndetse nsuhuza nabo tuza gufatanya muri iki kiganiro. Mboneho umwanya gusuhuza nabo ku buhanga bw'ibyuma, abanyarwanda hirya no hino ku isi, abadukurikiye ndetse n'abazadukurikiye. Murakoze, nizeye ko tugira ibiganiro byiza. Urakoze cyane Benoit. Nanjye ndagusuhuza cyane. Reka numve noneho Aniseti Karege niba nawe atwumva, nawe atumenyeshe kandi asuhuze n'abadukurikiye. Ndabumva Ashire kandi. Yego, nawe turakumva neza. Nshuhuje rero namwe Ashire Kamana, nshuhuje Tabitha Gwiza, nshuhuje Benoit Umuhoza, nshuhuje abari ku buhanga bw'ibyuma, nshuhuje abadukurikiye n'abazadukurikira mu gihe kizaza, kandi mwese mbifurije amahoro y'Imana. Murakoze. Urakoze cyane Aniseti, nabwo nagusuhuje kandi karibu cyane. Noneho muri studio barabwiye ko Madame Tabitha Gwiza nawe yabonetse. Madame Tabitha, ijambo ni ryawe. Yego, murakoze Ashire, mumbabarire ibyuma byari bintengushye. Ndagusuhuje wowe na bagenzi bacu, numvise turi kumwe Benoit Muhoza na Aniseti Karege, ubwo n'abari ku buhanga bw'ibyuma n'abakunzi bake n'abazadukurikira. Murakoze. Murakoze cyane mwese. Ndabashimira cyane kuba mwigomwe aka kanya mukaboneka kuri uyu mwanya udasanzwe, aho twifuje kugira ubutumwa dutanga kandi dufatanyije nk'abantu bagira contribution cyangwa se bagira uruhare runini kuri radio Iteme ndetse no mu runana ko naho turabana. Ubwo rero nkaba mbashimira cyane. Ubwo rero muri iki kiganiro kidasanzwe turatangira nsoma itangazo ridasanzwe rivuye mu buyobozi bw'itumanaho ry'urunana, ari nabwo buyobora ibiganiro bya radio Iteme. Hanyuma turaza gukurikiraho duha umwanya bagenzi bacu twatumiye kugira ngo nabo bagire icyo bavuga kuri ibi bintu byose biri kuba kuri radio Iteme, ndetse n'uko urunana na radio Iteme bihagaze muri ruhando cyangwa se muri rugamba turimo. Ubwo rero ntatinze ngiye ngiye gutangira nsoma itangazo. Riragira riti bakunzi ba radio Iteme, banyamuryango ba ARC urunana, ARC bikaba bivuga Alliance Rwandaise pour le Changement. Mu minsi ishize twamenyesheje ko radio Iteme kuri YouTube ndetse na YouTube Live yahuye n'ikibazo, aho abagizi ba nabi binjiriye mu buryo bw'ikoranabuhanga, bayinjiriye mu buryo bw'ikoranabuhanga. Twabimenyesheje inzego zishinzwe umutekano w'itumanaho kandi icyo kibazo
kiba cyashakirwa igisubizo cyangwa se umuti mu buryo burambye. Hagataho abagizi ba nabi twakwita ko ari n'ibyihebe bikoresha ikoranabuhanga byabashije gutambutsa ikiganiro kivuga ibirebana n'amakuru y'umupira w'amaguru ku muyoboro wacu. Turabamenyesha rwose ko icyo kiganiro kitateguwe n'abakozi ba Radio Iteme, ahubwo cyateguwe n'abo bagizi ba nabi. Turasaba abakunzi ba Radio Iteme kutita kuri ubwo bugizi bwa nabi, ahubwo bakabutesha agaciro bakomeza gukurikira ibiganiro byacu ku munara wacu w'Iburayi. Kuba bishaka no kuba byifuza, muzajya kuri YouTube mwandike ahantu hari recherche cyangwa research Radio Iteme, muzahita muyibona, izasohoka iriho ikirangantego gitukura. Tuzakomeza kandi kubasangiza amakuru n'ibiganiro byacu mu bundi buryo kandi binanyuze ku mbuga abakunzi n'abanyamuryango bahuriraho. Turamenyesha abagizi ba nabi bose ndetse n'abakozi babo ko ibikorwa nk'ibi bifatwa nko gukomeza gukandamiza abanyarwanda, babima uburenganzira bwabo bwo kwisanzura mu bitekerezo no mu itangazamakuru. Kuri twe kandi ni ikimenyetso ko ibiganiro dutanga bikundwa n'abanyarwanda benshi, ariko bikaba biteye ubwoba leta iyobowe na FPR ndetse n'abandi bose batinya imbaraga n'umusaruro biva mu bwisanzure bw'abantu. Tuzakomeza imirimo yacu nk'uko twabyemeje kandi ntabwo duteze gucika intege. Byanditswe ku itariki ya 5 Ukuboza 2020 bishyirwaho umukono n'umuvugizi w'urunana akaba n'umuyobozi w'itumanaho urunana nyarwanda ruhanira impinduka Ashire Kamana Ribingewe. Ubwo rero murakoze kumvira itangazo. Saba nagira ngo ntituze gutina muri iki kiganiro. Ibi ni ibikorwa tubona bikomeje kubaho kandi byiyongera ku bindi byo gushimuta abantu, byo gufunga abantu, byo gusenyera abantu, byo guhemukira abantu. Iyi leta mu myaka 23 imaze iri ku butegetsi nta bindi byayiranze usibye ubwo buhemu bwo guhemukira abanyarwanda kubima ubwisanzure bwabo n'uburenganzira bwabo. Nabonagira ngo abatumirwa bacu tuze gusa nkaho dutanga ubutumwa, tugira icyo tubwira abanyamuryango burunana ndetse no kubyumwihariko abakunzi ba Radio Iteme, tugire ubutumwa tubaha bujyanye n'iki kibazo twahuye nacyo. Ariko kuri njyewe cyangwa se no ku bandi dufata mu by'ukuri nk'intsinzi cyangwa se nk'ikimenyetso cy'uko dukomeje gukora neza ibyo twiyemeje. Reka mpere kuri Madame Tabita. Ibi bintu byabaye nzi ko twakoze ikiganiro ubushize ukagira icyo bivugaho, ariko noneho wenda byanarushijeho ubwo tumaze kubona ikiganiro kivuga umupira w'amaguru, aho umupira w'amaguru uzaza kongera kubakira abaturage ba Kangondo cyangwa se gukemura ikibazo cya Nzaramba. Ibi bintu Madame Tabita bibonye gute ndetse n'iki wabwira abakunzi ba Radio Iteme? Murakoze Ashire. Icyo navuga kuri ibi bintu ni agahomamunwa. Ibi bintu byaba bagizi ba nabi badahwema kugirira abanyarwanda nabi. Ubutegetsi bwa FPR bumaze imyaka 30 bwica, busenya, bubeshya, bukora amabi yose abaho, bukaba budusanga basanga n'abantu mu buhunzi bukabagirira nabi, nubwo butigeze buhwema kugirira nabi n'abari mu buhunzi, buza kutwicira hanze, buza kutubuza amahoro, kutubuza amahwemo. None natwe batwinjiriye muri radio yacu, muri YouTube ya Radio Iteme, ndagira ngo mbabwire ko bitaduciye intege. Niba aricyo bari bagambiriye ngo baraduca intege ngo kugira ngo ibyo twari turimo twahagurutse kurwanya akarengane, twahagurutse kurwanya amabi bakora hamwe n'abandi ibyabo, baba bari mu gihugu, baba bari hanze yacyo, bose bari mu gatebo kamwe, bamenye yuko ibi bintu bari gukora byo gukomeza gukurikirana abantu aho bagiye hose, icyo bakoze bashaka kukica no kukigirira, ntabwo bizaduca intege. Twebwe reka twivuge noneho nkatwe abantu bo mu runana, ntabwo bizaduca intege. Ndagira ngo mbabwire ko ahubwo ibi ngibi bikomeza kudutera imbaraga, bitwereka yuko turi mu nzira nziza, bitwereka yuko bakomeje gutinya ibikorwa turimo dukora. Ibikorwa dukora ni ibisha
ibishaka gukuraho ariya mabi yabo ni ibishaka gukuraho ubugizi bwa nabi bakomeje kugirira abanyarwanda nibi ngibi bari kudukorera birimo byose inkuru nana twahagurutse kubirwanya kandi tuzabirwanya kugeza bivuyeho rero ashire ntagiye kuvuga menshi nibyo ndagira ngo mbabwire ko barimo baradutera imbaraga zirushije ndetse zo twari dufite mbere ndongera guhamagarira abakunzi bacu kugira ngo bakomeze gukurikirana ibiganiro bya Radio-Iteme bajya kuri aho ngaho bazajya babona ibiganiro turi gukora bishya kugeza igihe yenda kira kibazo cya YouTube yacu binjiyemo bariya bagome bariya bagambanyi binjiyemo kugeza igihe yenda kizakemurika kandi niyo kitakemuka ashire warabivuze mu kiganiro twakoze ejo bundi niyo iki kibazo kitakemuka bamenye ko tuzafungura za YouTube hose Europe ngira hati ni mujye kuri Europe mwumve Radio-Iteme nibibeshya ngo naho baratwinjirana tuzafungura indi mu Rwanda Radio-Iteme Rwanda Radio-Iteme hehe ahari ho hose bamenye yuko aya mabi bakora n'abandi bashobora kugira icyo bakora kugira ngo banirwaneho aho bigeze ntabwo twakora mabi nka yabo ntabwo dushobora gukora mabi nka yabo kuko twahagurutse kuyarwanya ariko aho bigeze ahanga bamenye yuko biriya bakora n'abandi bashobora kubikora mukomere ashire urakoze cyane madame Tabitha kuri ubwo butumwa utanze n'igitekerezo cyawe noneho reka mbaze Anicet Karege nawe agire icyo abwira abatwumva kandi natanga n'igitekerezo urakoze Anicet ubanza uri kuri mute effectivement mana ndi kuri mute ndagira ngo gushimira Ashire kuba umpaye ijambo kandi numvise Tabitha ibyo yavuze turabyumvikanaho cyane iki kibazo cyabaye cyaradutunguye kuko ntabwo twibwiraga yuko abantu bashyira mu gaciro bajya mu tuntu nk'utwunguto kuvuga ngo ntabwo twumvikana ku bitekerezo kuko turabacaranjinga ku bitekerezo ndavuga abantu bari mu Rwanda bari ku butegetsi ibintu bakora ntabwo tubyumva ntabwo tubishyigikiye kandi turabirwaye ari nayo mpamvu twashyizeho urunana nyarwanda ruharanira impinduka kugira ngo duhindure imyumvire duhindure imitegekere duhindure ubutegetsi mu Rwanda kugira ngo turebe ko abanyarwanda bakwishyira bakizana ibi rero baza kwinjira muri YouTube y'urunana nyarwanda ruharanira impinduka bakatubuza gukora ibiganiro nk'uko twari dusanzwe tubikora bakatubuza kugeza ibitekerezo byacu ku bantu twari dusanzwe tubigezaho yes babigezeho gatoya kuko muri iyi minsi ntabwo benshi mu badukurikira barimo kubona ibiganiro dukora ariko ni ibintu by'akanya gato cyane nkagira ngo ngire mbwira abo bantu bo mu Rwanda kandi ni abantu bajijutse bafite n'ikoranabuhanga baryize barimo baratigihe mumaze kubivuga ari wowe Ashire ari Tabitha ntabwo bizaca intege abantu ibi bintu bakora ni ubwenge buke ni umutima muke bigaragaza yuko batazi ibyo barimo ibi ganiro wenda bagenzi bacu batabonye abadukurikira batabonye n'ubundi turabibita ahandi kuri Radio-Iteme nk'uko mwabivuze ku munara wa Europe ejo bazabibona ni ahandi ariko nkagira ngo mbabwire ko kuniga ibitekerezo kuko bashaka kubigira ikintu ahari bibwira ko ari ikintu gikomeye cyane ntabwo bishoboka ibitekerezo byacu bizatambuka kandi nk'uko nari mbo mbivuga nibyo twatambukije bitaragera ku bakunzi bacu bizabageraho n'ubundi ejo cyangwa ejo bundi nkagira ngo mbabwire rero ntatinze mu magambo sinshaka gutinda ko ikiruta ari uko bakumva ibyo tubabwira bakaza tukaganira
naho ubundi kuvuga ngo ibitekerezo dushaka gutambutsa ntibizagera ku bandi baribeshya cyane no kurira ubusa nibaze tuganira ahubwo tubabwire ibyo tunenga hanyuma turebe uburyo twakubakana hamwe igihugu cyacu ashi rero na Tabita mwarimu bivuze ntabwo nibutinde cyane ibi bintu biragayitse ariko nta nicyo bizabagezaho kandi tuzakomeza urunana rurakomeye ku buryo badatekereza kandi bazabibona mu minsi iri imbere ikiza niko baza tukaganira urakoze ashire ngushije ijambo urakoze cyane Anicet Karege kuri ubwo butumwa utanze ndetse n'inama ubagiriye ibyo byerekana nyine n'ubupfura bwawe kuko n'ubundi umuntu mufitanye amasinde ntupfa kuzamura amacumu gusa unamugira inama y'ukuntu icyo kibazo gishobora gukemurwa noneho ntatinze nagira ngo numve Benoit Umuhoza nawe icyo atubwira kuri iyi ngingo Benoit ijambo ni ryawe urakoze cyane ashiri kongera kumpa ijambo ndetse mbonewe n'umwanya wo gushimira abambanjirije wenda cyangwa se bakurikirana radio iteme bakurikira ibikorwa by'urunana ruharanira impinduka ntabwo ubu ngubu bwaba ari ubwa mbere bumvise yuko dutaka tuvuga yuko hari abaje kutwiba ndetse nubwo tutapfushije ngo tuvuge ngo abatwibye ni ba kanaka ariko twari tuzi yuko urunana ruharanira impinduka ruje mu ruhando rwo gushaka ibintu bihinduka ndetse tuzi neza yuko tutazayibona ku isahane tuzi ko ari ukubiharanira ubwo rero abadukurikiye wenda kugira ngo bumve umurongo duhagazeho turagira ngo tubumvishe yuko mu by'ukuri iyo umuntu akwibye ntabwo usasa ngo wiryamire ahubwo utangira kwiga uko ugomba gukaza uburinzi ikindi gihe naza kukwiba azasanga ukanuye kandi uhangane nawe abaje rero kutwiba ntabwo twayobeweho baduhishe kuko abatwibye banigaragaje nta n'abandi kuko ikiganiro cya mbere batambukije ni ikiganiro cya kikipe y'ingabo z'igihugu APR zikomoka muri FPR inkotanyi umupira rero wabashe gutambuka kuri kiriya kiganiro ni umupira wahuzaga ikipe y'u Rwanda nyine nk'uko nari maze kubivuga APR ndetse n'ikipe yo muri Kenya Gor Mahia umunsi wa mbere rero batwibye icyo kiganiro batwibye YouTube yacu bakajya kuyikoraho ibyo biganiro nta nubwo byabaguye amahoro kuko byarangiye iyo kipe n'ubundi ya APR isezerewe burundu ikaba itazongera kujya muri aya marushanwa muri uyu mwaka ntabwo rero byagombaga kubaha amahirwe no kwishima yuko uyu munsi bari kudutangariza ibyo byose wenda ikindi kintu nanavuga ku batwibye ntabwo bibye radio gusa ntabwo bibye YouTube gusa kuko bibye n'ikirangantego cya radio iteme radio iteme barabisiba ahanditse radio iteme gusa n'ibyanditse munsi yaho bashyiraho Rwanda Live ariko ikirangantego cya radio iteme baragishimuta nubwo cyo bitanashoboka kandi nkaba nizera nuko iyo YouTube nayo bitazashoboka icyo rero nabwira abadukurikiye ndetse n'abatwibye kuko ntekereza ko bagomba kumenya cyangwa se gushaka kumva reaction nuko ibi ntacyo bivuze YouTube ntabwo ari umutungo wa arike ntabwo ari umutungo wa leta y'u Rwanda YouTube ni urubuga umuntu wari wese ashobora gukoresha akiyabodesha akagenda akarukoresha akacisha ibintu byo ashaka ibyo ari byo byose twebwe tugiye gutangira ibi bintu twari tuzi ko izi ntambara zizabaho ni nacyo kintu cya mbere twashyize ku murongo wa mbere ko ubwo tugiye ngo dushyizeho urunana ruharanira impinduka ikintu cya mbere tuzahura nacyo
ni atake zikoboka kuri leta y'u Rwanda. Niyo mpamvu twahise dufata umwanzuro wo gushyiraho radio iteme ku mugabane w'i Burayi, ndetse tuhita tunafungura YouTube ku mugabane w'i Burayi. Ubwo rero ni ukuvuga ngo nubwo mutatwumva kuri YouTube, muzadukurikirana ku mbuga nkoranyambaga za WhatsApp aho muzajya mubona za audio. Ni mutanadukurikira muciye kuri za audio, muzadukurikira muciye kuri Block Talk Radio. Izo nzira zose zirahari, kandi nk'uko mugenzi wacu Ashire ndetse na Tabita na mugenzi wanjye Anisiti bari bavuze, hari uburyo bwinshi burimo butegurwa kugira ngo amakuru nk'aya ngaya akomeze agera henshi hashoboka bidaciye gusa kuri YouTube. Twabibutsa yuko urunana ruharanira impinduka ntirurambara amezi atanu ruvutse, ariko nyuma y'igihe gitoya ruvutse rumaze kugaragaza impinduka nyinshi ndetse n'ibikorwa bitandukanye bya politiki. Tukaba tuboneyeho umwanya rero yuko aho kuza kudushimutira ibikorwa byacu, ahubwo mwatubaza muti muratekereza twakora iki kugira ngo ibyo mwifuza wenda bishyirwe mu buryo cyangwa bishyirwe mu ngiro. Icyo twifuza rero nta kindi ni impinduka. Impinduka tugomba kuyigeraho, byaba biciye mu buryo bwiza cyangwa se bidaciye mu buryo bwiza. Icy'ingenzi ni uko tugomba abanyarwanda kwishyira tukizana. Icyo rero narangiza nsoza, ndagira ngo mbwire abanyarwanda ko ibi nta na gito biduhinduraho, ahubwo biratwongera imbaraga zo gukora, kandi birereka abanyarwanda yuko urunana ruharanira impinduka rukora. Kuza gushimuta ibintu byacu ukabyitirira ugacishaho ibikorwa bya leta, kandi ntunahindura ibirangantego byacu, kimwe mu bintu bigaragaza ko mushaka kudutesha agaciro. Ariko abanyarwanda sinjishe, banyarwanda banyarwandakazi, kuri twebwe nk'urunana ntabwo twacitse intege, ahubwo bitwongeye imbaraga, kuko uwo duhangana nawe turamuzi kandi nawe yamaze kutwiyereka. Turasaba rero ko aho muri hose hirya no hino muze mutugane dufatanye twereke yuko abadukorera ibi ngibi tutazayemera kubaha amaboko inyuma ngo bakomeze bahatuhohere, ahubwo tugomba kubabwira ngo turabyanze nk'uko indirimbo y'urunana ari mwivuga mu kanya. Murakoze bwana Ashire, ubwo nimugira irindi jambo muza kumpa ndagira icyo ndyongeraho. Murakoze. Urakoze cyane Benoit ku butumwa utanze n'igitekerezo utanze. Ndanye nkaba nagira ngo wenda abadukurikiye babwire yuko Tabita, Benoit na Aniseti batanze ibitekerezo byabo, ariko ibitekerezo ni nabyo bya Jean Paul Turayishimye na Emerance nawe ukora tuganire, Pastor Simeon n'abandi bose bategura ibiganiro binyura kuri Radio Iteme, abo bose nibwo butumwa bifuzaga kubaha. Nkaba ngira ngo nshimangire ikintu kimwe. Urunana ku itariki ya 7 ya 6 z'ukwa 7 2020 rushingwa, twavuze ko twakuye impamba nini cyane mu bindi twanyuzemo mbere yaho, mbere y'uko dushinga urunana. Ntabwo twaje turi abana muri politike, nta nubwo twaje turi abana muri uru rugamba rwo kugarura ituze n'umunezero mu Banyarwanda. Twaje tuzi icyo tujemo, tuza kandi dufite imbaraga zo kubigeraho. Mu gihe gito cyane nk'uko Beno yarabivuze, ubutumwa bwacu busa nk'ubutera ikibazo abo ngabo bayoboye leta y'u Rwanda, ubwo ndavuga ishyaka rya FPR, rikaba rikoresha cyane iterabwoba, harimo gushimuta, ubwicanyi, kubeshya, kwiba abanyemari byabo no gukoresha igitsina gore kugira ngo bakore ayo mabi, bakimakaza umuco wa munyangire, umuco wa ntibindeba kugira ngo abantu batumvikane. Ariko hari ikibazo bakwiye kwibaza. Kuva bakoresha ibi bintu, usibye kuvuga ngo baracyari ku butegetsi nabwo kandi batazagumaho, ibyo byo ni ibintu bizwi, hari ikindi bungutse? Iyo bishe umuntu havuka abantu ijana bavuka habyuka abantu ijana bavuga neza ibisa nk'ibyo umuntu bishe, kandi bamwica bavuga ngo barashaka kumubuza kongera kunenga cyangwa se kwica ibitekerezo bye. Iyi mikorere n'ibi bikorwa nta musaruro na muto bitanga. Nyamara nkeka ko igihe kigihari cyo kugira ngo abantu
ntago muvuze ngo bikubita gaki kuko kwikubita gaki uba winginga umuntu aho bigeze leta ya FPR igomba ntakabuza niba igira umutima nama igomba kongera kwicara ikavuga iti tugomba guhindura ibi bintu uko bimeze uwo mutima niwe muwufite na makiriro yanyu niba mutawufite impinduka zabaye muri Algeria muri Egypt muri Sudan muri Burkina n'ahandi hose namwe zizabageraho ntago zizabasiga amahoro kuko iyo abaturage bahagurutse nta kibatangira nsabangira ngo kandi mbwira abanyarwanda batwumva ko nta kintu FPR itatweretse yanatweretse ko idafite umugambi wo guhindura ibi bintu kugira ngo bisubire mu buryo igihe rero cyo kuvuga ngo turanze niba kitarageze kirageze ubu ngubu ko abantu bavuga ngo turanze nk'uko muri radio iteme baje bagakora aya mabi bakaba baduhoza no mu binyamakuru baduharabika banadutuka natwe turanze ndetse turabwira iyi leta ya FPR n'impanga zayo n'abandi bose bakora nkayo ko tutazigera twinjira mu rugamba rwo guterana amagambo tuzajya mu rugamba rwo guterana ibitekerezo bazaze mu bitekerezo duhangana ndetse n'ubu ngubu radio iteme aho yari igeze kandi igiye no gukomeza kurushaho ni mu bitekerezo ibitekerezo dusangiza abanyarwanda tubabwira uburyo bashobora kwiyubaka tubabwira n'uburyo inzego z'ubuyobozi zagombye kubitwaraho ibyo kandi nta kabuza bizagarura amahoro n'ituze mu banyarwanda tuzakomeza ibikorwa byacu byaba mu runana ndetse hari n'ibindi byinshi muzamenya vuba aha ngaha kuko ibikorwa by'urunana byinshi mubimenyera wenda kuri radio iteme hari ibindi bikorwa bitari byagaragara ariko nabyo vuba aha ngaha muzabimurikirwa mubimenye ubwo rero nge nabampiniye aha ngaha kugira ngo noneho twihutishe nkabangira ngo ntange umunota umwe cyangwa iminota ibiri kuri buri muntu agire ijambo atanga ryo gusoza ariko nge kubwanye ndabanshoje mbwira abantu nti mukomeze mujye kuri YouTube mushakishe radio iteme Europe muzabona iyo channel ifite ikirangantego cya radio iteme ariko cyo kiratukura mwese muzagende mwiyabonesheho muzakomeza kumva ibiganiro bya radio iteme kandi umwimerere wabyo ntuzahinduka uzakomeza uko wari uri murakoze cyane ubwo reka nsabe Tabita afate umunota umwe cyangwa iminota ibiri agire ijambo rya nyuma ageza ku banyarwanda Tabita ijambo ni ryawe murakoze Yashire ndagira ngo ngushimire cyane amagambo meza uvuze n'abagenzi banjye bavuze mbere nta kindi kirenze ni ugushimangira ibyo mwese twese turi kuvuga ko aba bantu bakomeza kugambana kugira ibikorwa bibi bakomeza gukorera abanyarwanda kongeraho n'ibingibi badukoreye byo kutushimuta gushimuta umuyoboro wacu wa Radio Iteme YouTube ndagira ngo mbabwire ko bitaduciye intege kandi ndashaka kwibutsa n'abanyarwanda bakomeza gukoreshwa amabi bakoreshwa na FPR cyangwa se n'abandi abari bo bose babagizi ba nabi abanga amahoro bose bantu banyarwanda muri hano hanze aha mukomeza kwemera mugakoreshwa aya mabi mugatumwa mushimuta abantu mukagenda mukabikora mugatumwa kujya kwica abantu mukagenda mukabikora mukajya hariya mukisararanga mukavuga amagambo mabi akomeza kubiba inzangano mu banyarwanda akomeza gukora ubwicanyi kuko ubwicanyi bushobora no kuba atari kuvuga ngo wafashe umuhoro cyangwa wafashe imbunda warashe hari n'ubwicanyi bw'amagambo mugakomeza gukora ubwo bwicanyi mukora ama division mu banyarwanda mwese mumenye ko ibyo bintu muzabibazwa ntabwo ari kera biratinda ariko murabibazwa abo bakoresha mukaza mugakora ibi bintu mukinjira muri za YouTube mukinjira muri za Google mukajya gukora ubugizi bwa nari nk'ubu ibi byose muzageraho mumenyekane muzabibazwa ariko icyo nababwira cyo banyarwanda banyarwandakazi
abari mu gihugu cyane cyane nimwe mbwira nimuhaguruke mu byange nimuhaguruke mwange gukomeza kugirwa agatebo kayorivu uturutse hariya abayoresha ivu uturutse hariya abayoresha ivu nimuhaguruke mwihagarareho mu byange babakoresha mabi mu byange kuko ni mwebwe muzabyishyura mubimenye wowe wemera gukoreshwa ayo mabi umenye ko nawe ibyo ngibyo uri gukora uzishyura ibyo uzaba warakoze ntabwo tuzareba ngo ni Kagame wabigukoresheje cyangwa ni munyuza cyangwa n'undi wese ubwo burozi mwirirwa muzererana kukwinjira muri radio y'abandi muri YouTube yacu mukayitwara mukajya gushyiraho ibiganiro byanyu ibi nabyo ni uburozi rero wowe ubikora umenye ko bizakugaruka ngarutse rero ku cyo nari navuze kare ndagira ngo nanjye nshimangire ko niba mwibazaga ko mugiye kuduca intege nk'urunana ake ngwaho ngo ibyo turimo twatangiye dushaka impinduka muribeshya cyane niba mwatekerezaga yuko ari byo bije kuduca intege ndagira ngo mbabwire ko mwibeshya ahubwo murimo muratwongerera imbaraga ntabwo ibyo twatangiye twabigiyemo turi mu mikino ntabwo turi mu mikino turashaka ko ibintu aya mabi yose ari gukorwa namwe banyarwanda mubikora turashaka yuko bihinduka igihe cyose bitazaba byarahindutse ntabwo tuzacika intege ahubwo imbaraga zacu ziriyongera kurushaho ashire rero urakoze reka ni gukomeza kwizirika mu magambo n'ibyo nagira ngo mvuge kandi nkomeza gushishikariza abakunzi bacu abakunzi ba Raditeme abakunzi b'urunana gukomeza gukurikirana ibiganiro byacu bica ubu ngubu biri guca kuri radio Iteme Europe nyabuneka ndabibakangurira kugira ngo mukomeze mudukurikire kandi mukomeze mubinezererwe nk'uko byari bisanzwe murakoze urakoze cyane madame Tabitha kuri ubwo butumwa utanze ndetse ubutumwa bunihariye ku bantu bamwe na bamwe nibo batuma ayo mabakomeza ubwo uwumva yumvise reka none nkurikizeho Anicet nawe wafata umunota umwe cyangwa iminota ibiri ugatanga ijambo ryawe rya nyuma urakoze cyane Ashire ngira ngo Tabitha arabirangije sinzi niba hari icyo nongeraho gikomeye cyane kuko byose ibyo avuze turabyumvikanaho ariko wenda ako nashimangira nuko hari abantu bashobora kuba batarumvise ubutumwa twatanze dushinga urunana kuko hari indirimbo dufite nyinshi kandi abantu bagiye bakurikira turababwira tuti urunana rwaje ruje ni ukuvuga twaje guhindura ibintu byinshi muri twebwe nk'abanyarwanda deje bahanurira impinduka hari ibintu byinshi tugomba guhindura ariko noneho n'imitegekere y'igihugu cyacu ari nacyo dushingiyeho cyane kwibwira rero yuko waza ugafata YouTube ukayihakinga ukayivanaho cyangwa ukayishimuta ndumva aricyo kinyarwanda cyiza ukaza kuyishimuta ukibwira ko abantu bacika intege ni ukureba bugufi cyane ni ukureba hafi y'izuba nagira ngo nshimangire ibyo mugenzi wanjye yaravuze mbabwire ko duhaguruka hari abantu muri twebwe bari bafite inexperience politique Ashire wabivuze hari n'abandi batari bagize umwanya wo kwinjira mu mashyaka ya politiki ariko bari baragize igihe cyo kwitegereza twese rero twaje tuvuga tuti tugiye gushyiraho ino organization politique yitwa ikosora no gukosora ibintu tukosora ibyahise tugakosora ariko cyane cyane ibintu biri mu butegetsi bwo mu Rwanda nawe rero nagira ngo mbwire abo bantu ko ibyo bintu bakoze ari ukwibeshya kandi ntacyo bizabagezaho twabiganiriyeho mu kanya ntabwo mbisubiramo ariko nagira ngo gusa nunge murya mugenzi wanjye Tabitha mbabwire ahubwo ko igihe kigeze kugira ngo baze badusange abantu b'intore turabakeneye kugira ngo baze binjire muri organization yacu dufatanye guhindura ibintu
noneho nabandi bantu bibwira ko bari mu butegetsi nushidikanya aze atubaze abazashire abaze Tabita abaze Benoît abaze ngiye wabaze Jean Paul abaze nundi wese tumwe ku bintu byagombye kugenda tuzaganira kandi igihugu tuzagishyira mu nzira nziza bitabaye ibyo baribeshya tuzabikora utari kumwe natwe kandi tuzabishobora uru Rwanda tugomba kuruhindura tukarushyira mu nzira nziza kandi bizakunda ikiza rero ni uko baza tukabikora turi kumwe kuko nibataza n'ubundi tuzabikora turi twenyine kandi bizatungana nagira ngo rero mbabwire ko ibi bintu bakoze bigayitse ngiye mu mvugo wenda itari bushimwe na benshi navuga ko ari uvuga ariko kandi ikiza ni uko twabibonye kandi tukaba tugiye kubikosora bizafata igihe ariko n'igihe bitaratungana rero mwabikomojeho dufite indi alternative dufite YouTube y'umunara wa Europe tuzakomeza tuganire n'abantu basanzwe badukurikira kandi ubutumwa bwacu buzanyera ku Banyarwanda nk'uko busanzwe babageraho voilà ubutumwa bwanjye bwari kuri abo bantu b'intore n'ababashyigikiye bashaka guhora bagira nabi bashatse baza tugafatanya nibatabishaka kandi bazisanga bari inyuma ikibuga murakoze urakoze cyane Anicet kuri ubwo butumwa bwiza cyane utanze burimo na sagesse reka noneho nsabe Benoît kuba yawe yafata ijambo ari nabyo riza gusoza ikiganiro cyacu kandi mbere yuko muhe ijambo ndagira ngo nshimire cyane byimazeyo ekipe yacu yo ku buhanga bw'ibyuma ekipe technique ku kazi keza mukora cyane gatuma dukomeza no kugeza abanyarwanda kugeza ubutumwa bwacu ku banyarwanda murakoze cyane Benoît naguye ijambo risoza noneho nuranye kuvuga ijambo ndasaba muri studio bahite badukira indirimbo irakira urakoze cyane Ashire ndetse n'abagenzi banjye muri uyu mwanya muto yatubashije kugira icyo tugeza ku bakunzi ba radio iteme ndetse n'abakunzi b'urunana ruhana n'impinduka icyo navuga ndagira ngo mbwire abadukurikira cyangwa se abanyamuryango ko ntabwo twaje tuje gutakamba twaje tuje kumenyesha kuko gutakamba ko ntiguhari kuko ibyo dukora biracyahari birivugira kuko nibi turimo tuvuga tuzikoreta Kigali byumva ubwo rero ntiyagira wenda bumva vuga ngo byacise babatwayera oya ntago babitwaye ahubwo babishimuse tuzabigaruza ariko tuzanakuba inshuro zirenze kongera ibikorwa mboneyo nakanya ko kumenyesha abadukurikiye ko umunara wa Europe urahari koko tugomba no gutera imbere tukazamuka tukajya muri Australia kuko muri Amerika na Canada harahari agomba gukurikiraho Australia ndetse na Kigali ubwo rero Kigali kugeza bihagarariye Afrika birumvikana iyo ni imishinga yose dufite kandi ntekereza ko igomba kushyirwa mu buryo sibyo gusa ibikorwa bya politiki ntabwo bigomba kurangirira muri ibi bihugu bigomba no kumanuka bikagera gufata icyicaro mu Rwanda ubwo rero u Rwanda sinzi uzakiniye imikino kuko kugeza n'ubu abanyarwanda twatangiye ibikorwa by'impinduka hari abari muri aka kazi hari n'abari mu kandi hari n'abazakora kandi hari n'abavuye mu kandi ibikorwa byacu rero bizakomeza kandi icyo bigamije nta kindi ni kugira ngo ibintu bihinduke mu gihugu cyacu cy'u Rwanda gusa ubwo rero icyo nabwira abantu nuko iyo YouTube izagaruzwa kuko hari n'abarimo babikurikirana ariko twagira ngo dutange abagabo tunereke ko mu by'ukuri abo duhanganye nabo ni bya bindi nyine umuntu ni nka kwa kundi umwana aririra ikintu yarangiza wakimara kukimuha akaryama nacyo agasinzira Kigali rero igomba kukanguka ikamenya yuko abanyarwanda barashaka impinduka nta kindi urunana rero ruharanira impinduka ni muvuma igomba gukora ibishoboka byose kugira ngo ibintu bihinduke kandi duhamagara abanyarwanda kugira ngo batwegere dukorane kandi uko tuzakora ntabwo tuzajya kukarubana ngo tujye kwigaragaza ngo dukora gutya na gutya kuko hari n'ibindi bikorwa byinshi byinshi cyane mpamya ko Leta ya Kigali bizi ndetse n'amahanga urunana ruharanira impinduka nyarwanda rukora kandi bikaba birimo bigaragara binabyara umusaruro mwiza abanyarwanda abanyarwandakazi rero nagira ngo nongere mbaboneho akanya ko kubararika yuko kuwa gatatu nkuko bisanzwe radio iteme ku munara wa Europe ibiganiro byayo birakomeje kuwa gatatu saa tatu z'ijoro
tuzaba dufite ikiganiro live. Ubwo rero muzadukurikire muri benshi naho utaha murakoze cyane ubwo naho utaha. Turakaze nidukangata turakaze nidukanyika mamungira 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 Turakaze, nidukanyika.